icyo ni ikintu umuntu wese agomba kwitaho ndetse agaha umwanya we nta kimuhugije kwiga iby'ibanze. Utamenya iby'ibanze burya biragorana. Kumva ikindi cya kabiri twabaye nk'ababonaho kumva icyo Bibiliya yigisha. Muri rusange Bibiliya irashaka kwigisha iki, kuko bamwe bayifata nk'igitabo gisanzwe, abandi bakayifata uko batekereza nyine bitewe n'uko umuntu yagiye akura cyangwa se n'ibyo yagiye yiga yumva. Ariko ni byiza ko umuntu amenya mu by'ukuri Bibiliya yigisha iki muri rusange. Twabonye yuko kwigisha gusobanukirwa umurongo umwe bisa nkaho biri hejuru cyane mu gukomera kurusha gusobanukirwa Bibiliya yose muri rusange. Gutangira ibintu rero nabyo bigomba kugira aho bitangirira. Ikintu icyo ari cyo cyose kigomba kugira aho gitangirira, noneho tukamenya ngo dutangirira hehe mu kwinjira muri Bibiliya, mu kwinjira mu ijambo ry'Imana, mu kumenya ijambo ry'Imana. Kuko ntabwo ari iby'ubusa kumenya ijambo ry'Imana, kuko mu Baheburayo igice cya 4:12 haravuga ngo ijambo ry'Imana ni rizima, is a living, ni ikinyabuzima, ni nk'uko ni rizima, rifite ubuzima, cyangwa se naryo ubwaryo ni ubuzima. Kugira ngo ribe rizima, ritangire kubaho mu buzima bwawe cyangwa se ritangire no kubeshaho, biba bisaba bimwe muri ibi ngibi twatangiriyeho: kwiga iby'ibanze, kumenya icyo Bibiliya yigisha muri rusange, kumenya aho ibintu bitangirira naho bisoreza. Niba ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga, ese koko mu buzima ni gute nakiga ijambo ry'Imana ku buryo ryaba rifite izi mbaraga ku bintu byanjye byose cyangwa se ku buzima bwanjye, nk'uko Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Ese kuko ijambo ry'Imana rifite ubugi, rishobora kugabanya, rifite ubugi. Ibyo bintu byose rero ijambo ry'Imana ridufitiye cyangwa se ryatugize byo, nta buryo wabimenya watangiye nabi, udahereye ku by'ibanze, utumvise icyo Bibiliya yigisha, utazi aho ibintu bitangirira n'aho bisorezwa, utazi gutandukanya ibikwiriye gutandukanya no guhuza ibikwiriye guhuzwa. Ikindi kintu batubwiye kandi cy'ingenzi twamenye muri izi nyigisho zitambutse, ni ibintu by'ingenzi bikwiriye kwitabwaho mu gihe cyose umuntu ari gukwiriranya ijambo ry'ukuri. Harimo kumenya ikibazo cyagiye kiba mu guhindura ijambo ry'Imana mu rurimi rijya mu rundi rurimi, amateka yaragaragiye ibyo bihe ijambo ry'Imana rivugwa, kumenya gutandukanya amasezerano, isezerano rishya, irya kera ritangirira he, risorezwa he, ritangizwa n'iki, risozwa n'iki, ritangira gukora ryari. Ibyo bintu byose ubushize twabonye n'ikindi kintu pasiteri yatwigishijeho kivuga ngo ese ubundi twinjirira he. Ahangaha twabonye yuko tunyura mu irembo, tugomba kunyura mu irembo, ntawe ugomba guca hirya ngo ashyireho ibye, kuko Bibiliya nk'uko pasiteri yabivuze, nk'uko Kabango yabivuze nawe, ntabwo Bibiliya izegera isobanura icyo itasobanuye nyine igihe yandikwaga. Nta gihe ijambo ry'Imana rizigera rivuga ko ritavuze kuva kera kose. Ndagira ngo rero mbahe ikaze, ndizera ko buri muntu wese akiri connected. Ndagira ngo mbahe ikaze rero n'abantu bagenda baza. Iyi session y'uyu munsi iraba ifite nk'uko yatangiye saa 3, iraba ifite igice cya introduction aricyo kindangije.
no gusenga. Ikindi pastor agiye gufata umwanya, nyuma haraza kubaho reaction ishobora kuba ari icyifuzo, ari igitekerezo, ishobora kuba ari ukundi wumva iyi porogaramu yakorwa, nabyo birashoboka, cyangwa se icyo utumvise mu byigishijwe, icyo wumva ba highlighting bavugaho cyane, basubiraho cyane. Muri ubwo buryo ni ukuvuga ngo introduction, igice cya mbere, pastor akigisha, hagati akaduhamo akanya kugira ngo tuyatinge, akafata umwanya, noneho n'izindi reaction zo gusoza. Ndumva pastor ari hano hafi kugira ngo tube twatangira ifunguro ry'uyu munsi. Bafashije bakamutinga aba uyu witwa JP Rangirwa ya mutinze adufashe. Abantu badufashe ba mutinge kugira ngo tutaza Okay. Ndabona bamutinze. Yego, urakoze cyane Theo. Kuri iyo introduction nziza cyane, kongera kutwibutsa uko byari bimeze. Ndatekereza ko ari nacyo cy'ingenzi nuko abantu basobanukirwa. Icy'ingenzi nuko ugira icyo wumva usobanukirwa kwa bimaze iki kuba umuntu nyine yakongeraho ikaba volume y'ibintu byinshi wumvishije. Ndashaka mbaze, uri kunyumva neza? turakumva neza rwose, nta kibazo. Okay. Ye mutaba munyumva mumenyeshe. Okay. Alright. So ni kuvuga ni uzasanga imitwe y'abantu bashobora kwiyuzuzamo ibintu bikabyimba, ikaba yuzuye inyuguti n'inyandiko nyinshi, ariko mu by'ukuri ibyo bintu byose bitari gufasha. So icy'ingenzi ni icyadufasha gusobanukirwa muri iki gihe kimeze nk'iki, iki gihe turimo, nacyo tuzamenya neza uko tuzakomeza kwiga. Mu by'ukuri icyo twifuza muri rusange ni uko habaho ko abantu bumva uko ibintu bimeze, aho ibintu bitangirira, aho ibintu bigana, aho ibintu biri. Ngiye kuba gusa abantu bajya mu rusengero bakavayo baraterana bizera, hari abandi batabyemera, abatizera, hari ibintu byinshi ukeneye gusobanukirwa rwose. Nanavuga ngo byinshi uko bitekerezwa n'uko byavuzwe sibyo, ibintu byinshi sibyo, uburyo biri presente sibyo, uko tubizi ntabwo ari necessairement ukuri. So niyo mpamvu turimo kugerageza nko kuvuga okay, reka twongere noneho tubicemo twongere tubirebeho. Mu bwenge bwanyu buhari, ndizera ubwo muri hano n'imitima yanyu ihari, hari ukubaza ibibazo, hari ukuba wakunganira rwose. Dutanga umwanya wa reaction, ukaba hari icyo utumvishije neza, ushobora kuvuga uti hahandi hari ikintu ntasobanukiwe neza, mumfashe nongere nyumve neza. Bizadufasha cyane kugira ngo tugendane. Murabizi systeme kenshi dukoreramo ni yamwa, umuntu araje nyine aravuze aranje aragiye,
atekereje ko wumvishije, nawe uricecekeye umweretse ko wumvishije, ariko kandi mu by'ukuri usigaranye icyuho. So ndagira ngo rero mutinyuke ku buryo tubigira ikintu cy'ikiganiro. Icy'ingenzi ni uko wumva ugasobanukirwa rwose. Uburenganzira bwawe gusobanukirwa nibura aha ni umugisha ufite, ni platform, ni ahantu wasobanukirwa, wabaza ugasubizwa, kandi ibintu biri mu kuri k'umucyo, umucyo umwe rukumbi dufite muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana. So numva rero twaba duparticipa cyane. Ikindi ndagira ngo rwose ubihe agaciro gakomeye cyane. Hari ibintu bidahoraho, iyo ufite amahirwe yo kumva ntabwo bivuga ko bizahoraho, bishobora kutazahoraho kubera ibintu birahinduka, ariko iyo ufite amahirwe yo kumva ibintu no kwiga ibintu ni umugisha cyane. Ikindi ushobora, ibi ngibi biba bigutegura ku yindi next level, ku rundi rwego rwisumbuyeho. Imana ibishaka kukwigisha, igutegura, igusobanurira kandi igakoresha abantu bayo kugira ngo bashobore kugufasha. Dukenera abantu kudufasha ngo babe imiyoboro myiza itugezaho kandi dusobanurira byinshi bituruka ku Mana. Now, so kugira ngo bo babe abahuza bacu n'Imana, ahubwo ni ukudufacilitatinga, ni ukutworohereza kugira ngo bya bintu tudasobanukiwe turusheho kubisobanukirwa, turusheho kugira ubusabane n'Imana ku giti cyacu nta kibazo dufite. So icyo ngiye ngufasha ni ugufasha ugusobanurira, gusobanukirwa kurushaho kubw'ubuntu bw'Imana twahawe bwo kugira ngo dushobore kugabura, gukora umurimo, gufasha abera. Ni umugisha, ni impano, ni umuhamagaro, ni data arakubaka, ni equipment arakwekipa. So sinshidikanya rero ko hano hantu uzahungukira ibintu bikomeye cyane kandi uzunguka bikomeye cyane. Iri tsinda rero nk'uko nabivuze, iri ni itsinda rifunguye. Itsinda rifunguye rero ntabwo ari itsinda rifunze. Itsinda rifunze ritandukaniye n'itsinda rifunguye. Urugero, mu banyeshuri haba amaklasi murayazi. Buriya uri mu wa mbere hakabaho igihe cyo kwiyandikisha, no ugiye mu ishuri habaho igihe cyo kwiyandikisha no gutangira. Iyo mutangiye rero habaho igihe abanyeshuri batakibakira, ubwo iryo tsinda riba rifunze, bakabigisha mpaka bashoje. Ntushaka kuza ngo bakwakire hagati, mbese ntibiba byemewe. Kubera iki? Wabavangira, byakugora kubafata aho bageze, ibintu nk'ibyo. Ariko murebe zimwe mu ngorane dukunda kugira, nk'ubiri n'iyo itsinda rifunguye, bivuga ngo ni class ihora yakira abantu bashya. Noneho mbwira uburyo class yakwakira abantu bashya kandi mukazamuka mukihuta mukagera hejuru. So ikintu cyiza cyonyine wakora, twese twakwifasha hano, ni uguhoza, ni ukuba consistent, ntusibe. Kuko nusiba uzasaba ngo udusubize inyuma, kandi ari so the best thing, icyiza gishoboka ni ukutasiba. Iyo usibye bituma bidusaba gusubira inyuma, wenda ntuhita unabyumva. So ni byiza rero gukurikirana iyi ni opportunity. Twongeye kuvuga reka duhere hasi, twongere tuzamuke, ibintu tubitandukanye uko bikwiye gutandukanywa, twongere dusobanura ibintu neza ku mugaragaro. Nawe iyi si yo platform yonyine dufite, murabizi dufite hirya no hino. Kuri radiyo hacaho, hari abantu bajya bavuga ntibibageraho. Kuri radiyo nta n'amayinite wishyura, upfa kuba ufite ntuza telefone yawe. Icyo gihe ushobora kumva buri ku cyumweru saa 6 kugeza saa 6:30 kuri BNB FM hacaho inyigisho iminota 30. Niba uvuga ko utari ufite internet, aho nabwo nta n'akaradiyo, basi wajya no ku muturanyi. Mu kinyejana cya 21, mu myaka ya kera, abantu bashakaga umuntu ufite televiziyo cyangwa radiyo umwe, mukajyayo ku muturanyi mukumva, mukagerageza nyine kugira ngo mudacikwa n'amakuru. Ubu rero hari amahirwe ko kuri radiyo disi bicaho saa 6 bikongera nijoro mu gicuku. Kuri YouTube hariho iyo platform, naho hari ubundi bwoko ibyigishwa bimwe bihari. Tubona ama daily devotion ya buri munsi, ayo navumbuye ko abantu benshi batayumva buri munsi. Aya ntibazi kumva daily devotion, nabyo ni ukubyigisha.
kuko bazi ngo nzabitegereza ngo bibe byinshi ngo nirangize ngo nyumvire rimwe. Ibyo bintu ni ukwigirira nabi. Ni nko kuvuga ngo urabona ngo tuno turyo ni duke ngo reka ntushyire hamwe icyumweru cyose nitumara kugwira nzaturire rimwe. Ibiryo birya buri munsi uratwita duto, ariko Yesu agaburiye amafi yagabuye no kwigaburo ntago rigomba kuba rinini. Icy'ingenzi ni ikirimo, icyo rishobora kugukorera. So ntusuzugure iminota 15, iriya 15 yahindura umunsi wawe wose. So iyo ni platform irahari kubashobora kugira access nyine kuri iyo SoundCloud zirahari, noneho kuva ku ya mbere kugeza kuyo tugezeho zo noneho zizagumaho mpaka. Hari platform y'Icyongereza nabo zibageraho buri munsi. Mbese icyo turi kugerageza kwerekana nuko izi platform zose ni kugira ngo usobanukirwe, wunguke, umenye nawe uruhare rwawe ni ukubiha umwanya. None uruhare rwawe ni uruhe? Umubi yabibye imbuto, ariko abibye imbuto ahura n'ubutaka bw'ubwoko bumwe bwari ku muhanda, ubundi bwari amahwa, ubundi ni ukara, ubundi bwari ubutaka bwiza. So bizadepanda nawe. Ibiryo bishobora kuba bihari ntubirye, Imana ishobora kukuremera uburyo bwose ntubukoreshe. Icyo gihe ntabwo kandi ugasufruka babazwa nuko hari ibintu biri kukugora, nyamara Imana yamaze gutanga ibisubizo, ntubizi ko binahari cyangwa se nubyitayeho, nubiha agaciro, rimwe urabyumva ubundi ntubyumve. Ibi byose ndi kuvuga mu rwego rwo guhugura, ndi gushaka kwerekana ko hari platform zose zigiye zihari, kandi izo zose noneho n'ibyo utumvishije hano none ufite amahirwe yo kubaza. Hari ibintu utumvishije, hari ibyo udasobanukiwe, twongeye gusubira hasi ngo tukuzamure. Mbese ntako tutagize turi kugira ngo ubeho wuzuye ufite ibyangombwa byose. Imana irabiduhata, biri mu mitima yacu kugira ngo twumve. Ibyishimo byacu ni uko ufashwe, ibyishimo byacu ni uko wunguka, ni nacyo gihembo cyacu, reward yacu. Ibihembo byacu ni ukubona umeze neza, wuzuye, turishima. Urumva rero nawe profit ukoresha aya mahirwe, profit ukoresha ubu buryo rwose bitazagucaho. Yesu umunsi umwe yaririraga Yerusalemu, ari kurira, arayirira cyane, aravuga Yerusalemu. Icyari kimubabaje cyari iki, ngo iyo umenye igihe cyawe cyo kugendererwa, So Yesu yari yaraje muri Yerusalemu, ntibamwakiriye nka Mesiya, ntibamwakiriye nk'uko bagomba kumwakira. Aravuga ati ariko igihe kizagera ubwo nta buye rizasigara, inkuta zari ziyigose, nta buye rizasigara rigeretse kuri indi. And ikibazo rero suko hari hagati yabo, suko hari umukiza, ahubwo ngo ingingo yari ngo bamenye igihe cyabo cyo kugenderera. So ni byiza rero ko ubibyaza umusaruro rwose, ube umuntu uprofita iby'Imana yaguhaye n'iby'Imana yagushyiriye ku meza. Hanyuma again uwo muntu adufashe yongere amuting, nzi niba ari mu masengesho cyane ku buryo iyo ndi kumwumva. So yeah, umuntu witwa Mimi adufashe. Okay, ahantu hose hari urusaku mugerageze mu muting, nta kibazo. Gusa video zo zirakenewe zigume, mvuge tubareba, n'abatazishyizeho rwose mushoboye mwazishyiraho tukabareba, ni byiza, nacyo twifuza. Ama video mu muting nuza audio mushyireho video, voilà, kurebana nibyo byiza, ko bitandukanye n'ibindi biganiro byose dukora hano. No gukora turebana biradutera umwete cyane. Alright, so now Imana ishimwe cyane kubw'uyu munsi. And si rwose nzi ko hari icyo tugiye kunguka mu minota mikeya dufite urufatiro twashyizeho cyangwa twavuze cyangwa turi kugerageza gusobanura. Urwo rufatiro ni rumwe, ni ukudufasha kumva muri rusange
muri iyi nyanja yitwa Bibiliya, muri iyi nyanja yitwa Bibiliya, iyo abantu bagize inyanja itari inyanja rwose, hari ibintu by'ubunebwe biba mu bantu. None iyo ubwo bunebwe bubishe babyitirira ibindi. Reka mbaho urugero, hari umurongo uvuga mu migani ngo n'umunebwe, umuntu ujya guhiga umuhigo ntawotse. Ni umuntu w'umunebwe, umuntu ufata umwanya we akajya guhiga. Mwumve ko guhiga ari igice kigoranye, birukanka inyuma y'inyamaswa, haba ku manywa cyangwa igihe waba haba ku zuba. Noneho ngo n'ubunebwe iyo uwuzanye ntuwotse ugeze kuri produit iri ushobora gukonsoma, uyigeze ku rwego rwaho ushobora kuyirya. Nawe witekereza igice kinini uyu muntu yahize, buriya ni nacyo cyabaye kuri Esawu. Yazanye inyama ye yaraho, icyamugoye ni ukuyotsa. Nawe ubitekereze, gufata akanya ko kuyotsa. Nta nubwo yari akeneye kuyotsa, nkawe yari no kubwira mama we akamufasha ati rwose ndarushye yokereza, ariko abigurana asanga hari umugabo wokeje. Uwo wokeje aramusuzuma, aramureba neza, aravuga ni umwanya neza wo kugura iby'iteka byose mbigurishe, mbigure igaburo ry'umunsi umwe. Hari ikintu kidasanzwe rwose, ni byiza ko tugera kuri fin, we kugarukira mu nzira, gerayo neza, sobanukirwa neza, we gusoreza mu muhanda udasobanukiwe, continue, gerayo neza. So n'ubunebwe rero, guhiga umuhigo rwose uba wakoze igice gikomeye kandi kinini, aricyo cyonyine kikora ngo wirire inyama zawe. So reka tuba abantu bagerayo neza, bagereyo neza ku buryo uvayo uvuga ati nagezeyo. Kandi rwose muzareba abantu benshi hano, mufite impano, mufite ubushobozi, mufite ubumenyi, ariko ushobora gusanga byinshi ari igice, utagerayo, utabiha akanya, utarabizamuye, biraho ari ibicaga biri hagati aho ngaho. Nyamara uri igitangaza, isi itegereje kuzayishura. So basically ndagira ngo icyo tucyumve, ntabwo dukwiye kugerayo kabisa. Turaza gusobanura ku buryo dusobanukirwa neza, nta kibazo na kimwe dusigaza inyuma. Alright, so muri rusange rero hari ikibazo rero cy'ubwo bunebwe butuma umuntu areba Bibiliya agahita avuga ngo ni inyanja. Ibyo nabyo ni ubunebwe, kuko ni ugufata ikintu kuko utacyumva ugahita uvuga bino bintu biranavunanye, bino bintu biranaruhije, bino bintu sinabivamo. Ibyo ni ubunebwe, kandi umuntu w'umunebwe ahura n'ingorane zikomeye cyane, kubera ko n'ibyiryo byari bimuhawe n'ibiki byari bihari n'umugisha wari uhari abijugunya aho ngaho. Ni byiza ko twebwe tuba abantu bashiritse ubute, tukavuga tuti reka twumve neza, dusobanukirwe neza, kandi tube generasiyo batarimanganya. Hari abantu abakristo bitiwe izina rya mbere gukristo ngo bari abantu b'iberoya, ngo bari abantu ngo bumvishije byinshi, ngo bumva na Paulo, umuntu wasobanuraga ibintu bikaze, ngo bakavuga batoke Paulo wavuze reka tugende tubisuzume neza. Bagasubirayo ngo bagasuzuma mu byanditswe, bakavuga bati uyu mugabo yari arimo neza, ingingo ku ngingo ibintu byose byagwemo. Rero turi abantu bakira buhumyi, twumva buhumyi, birimo n'ubunebwe. Hari ama quick fix, uzi ikintu cyitwa quick fix, ngemurira ikibazo cyanjye aka kanya, ibindi ntungore. So nakubwira urabizi ikintu cyonyine cyahita kibikemura, urumva urajundika amazi wenda mu itama ry'ibumoso, urumva ushyira ukuboko hejuru, urare wica, ibintu nk'ibyo. Noneho bikazahinduka ubupfumu neza, akaba ari bw'abakristo bagenderamo, aho kugira ngo basobanukirwe neza ibintu byose abantu bababwiye bagahita bayora, atanabyumvishe neza ese n'ibyo ese biri mu murongo w'ukuri. Ibyo bintu nta nubwo bazi urubingo, nta nubwo bazi uburyo bajije ibintu. Ibyo bintu byose tuzabyiga, muzabona ni gute ujije ibintu, ni gute ushyira ibintu ku munzani ukamenya iki si cyo, utiriwe ujya kure uti iki si cyo, sinjana no kwirirwa nk'umwanya wanjye. So byose ushobora kubisobanukirwa ubunebwe buvuyemo.
Alright, so icyo rero ni ikintu cy'ingenzi cyane. Mu by'ibanze rero tugomba kumenya, nk'uko nabivuze, twarimo tuvuga tuti umuntu iyo ashaka kwinjira muri Bibiliya acaye, tuvumbura ko kandi tubona ko hari umuryango, hari irembo, kandi tubona ko Yesu yavuze ngo ni njye rembo. So bakundwa rero, niwinjirira ahandi udahereye muri Yesu Kristo, ni itangiriro ryo gucanganyikirwa, ni itangiriro rya confusion. Iyi confusion yose mubona hirya no hino, icya mbere nuko abantu batinjiriye mu irembo. Batinjiriye mu irembo, kandi hari igihe urumva, hari igihe tugerageza tukeskiza abantu n'ibintu, ariko kuri ngoya irembo rikwiye gucibwamo. Reka mvuge ngo hari benshi batabizi, batasobanukiwe, ariko twe kubiha eskize, twe kumva ari okay, twe kumva ari amahoro, kuko abantu bataciye mu irembo. Irembo bakwiye kurimenya, bagacamo neza, kuko muri iryo rembo niho twabonye ibyibanze na n'uyu munsi abera benshi bagistrugglinga, bakirwana nabyo, abakristo ku rwego rw'isi, kandi ikintu cyitwa ubugingo buhoraho. Yatubwiye ngo iyo twinjiye mu irembo, muri we tubona ubugingo buhoraho. Reka nsome, kuko urumva iyo uri hano abantu bahita bavuga ngo ibyo ni ibitekerezo byawe, utangiye nigeze kubona umuntu ushyiraho comment ngo ariko ibi bintu biragaragara ko ari ibitekerezo. Reba ndavuga ibitangaza biraha. So reka dusome wa murongo twasomye Yohana igice cya 10, umurongo wa 7. Nuko Yesu arongera arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko ari njyewe rembo ry'intama. Abambanjije bose bari abajura n'abanyazi. Urumva Yesu ntiyatinyaga kubita abajura n'abanyazi. Hanyuma aravuga ngo ariko intama ntizabumvise, ni njyewe rembo. Umuntu niyinjira muri njye azakizwa, azinjira asohoke, ubwo ari kuvuga umudendezo uboneramo, kandi azabona urwuri. Ari kuvuga ibyo kurya bigutunga biri muri Kristo Yesu. Avuze muri we. Umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone bwije. Iki kintu urumva hari igihe iteka ryose, kubera ko ari itsinda rifunguye, hari igihe wibwira ko abantu ibi bintu babizi, noneho ukabona itsinda riraho ukavuga uti ibi bintu twarabibonye, ugacaho wihuta. Noneho nk'ubu uyu murongo dusomye ngo umujura ntazanwa n'ikindi, iyo uvuze umujura ninde, avuga ntibigaragara se ko ari Satani. So rero yarananiwe kuvuga ko ari Satani, akavuga umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. So nubireba muri context, ntago ari kuvuga Satani hano. Yes, ubwo icyo nacyo gishobora guhita kiba igisitaza. Igisitaza kubera iki ko batakuvugiye Satani kandi wifuza kumwumva, nyamara ntaho uhari. Niba nsoma neza, hari kuvuga umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura, ariko ngiye nazanywe no kugira ngo zibone ubwije. Si umujura rero uvugwa hano ninde. Ubundi nta nubwo bigorana, ibintu byinshi bibonera muri context, usubira inyuma cyangwa se ugakomeretsa imbere ugahita ubona icyo yavuga. Umujura rero ninde? Turasoma umurongo wa 9, subiremo wa 9 urahita wumva neza umujura yavuga. Umujura n'uyu, ni njye rembo, umuntu niyinjira muri njye azakizwa, azinjira asohoke, kandi azabona urwuri. Umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura, ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwije. Uhita usubiraho inyuma umurongo umwe, umurongo wa 8. Abambanjirize bose bari abajura n'abanyazi. Amen. Did you see it? Now murabibonye. Kandi bavuga ko ari umwe. Uyu bazamuye bagaha agaciro bakamunganisha n'Imana. Okay, nacyo tuzareba. Ubu nkiri aha ngaha ndi gushaka kukwereka yuko umujura ari inde. Abambanjirije bose, uri kubibona? So abamubanjirije Yesu ni bande? Hano ari kwerekana hari abaje mbere ye, ab'intama zitumvishije.
mwibuke ku murongo wa 6 yari yavuze ngo Yesu abacira uwo mugani ariko ntibamenye ibyo yababwiye. Ndahamya ko na bugingo n'ubu muri iki kinyejana cya 21 abantu basoma iki gice cyose ntibacyumve nk'uko n'aba batabyumva, kuko ntibumva ko ari umugani. Hari umuntu umwe yaravuze ngo ese ngo ibintu byose ni amashusho, ibintu none hano ko avuze ko ari umugani tubihindure, so uyu ni umugani. Aravuze ngo abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi. Abamubanjirije ni bande rero? Ni abamubanjirije nyine, ni ababanjirije Yesu. Kandi nureba ruzavuga ngo abo bamubanjirije bafite aho bahuriye n'intama, ngo ariko ntizabumvishije. Muraza gusanga abantu yaje agakonfronta, yahuye nabo, kandi bari bafite intama nyinshi bayobora mu masinagogi, muzabibona. Abo bantu barazwi, bitwa abafarisayo, abanditsi, abasadukayo n'abandi bose bo muri icyo bakorera muri uwo mwuka. Aravuga ngo abo bose bambanjije bari abajura n'abanyazi. At least murabibona ko atari ngewe ukimanuye muri email kino cyanditswe mu nkigushe hano ku buryo ntibasome. Murabizi ko kiri muri Bibiliya yanyu, niyo mpamvu twari dusomye. So abambanjirije bose yavugaga baki abafarisayo, abasadukayo, bariya bose ntabwo iyo avuga ngo nabajura n'abanyazi yerekanaga ko hari icyo bakuyeho. Urabona umujura akuraho, agira ibyo yiba, ibintu byari byuzuye akabigabanya. Uri kubibona, akabigabanya. Kandi uzi ikindi kintu kiranga umujura, ntabwo akwiba muri iyi context ari kwerekana ni wa muntu ukwiba ntubimenye ko wibwe. Uhita ubibona ko uyu we noneho si uyu we ni ikibazo. Ariko ubundi umujura na rya jambo ryavuga ngo azaza nk'umujura, yashaka kwerekana ni ukuza, mbese ni igihe utabimenye. So hano ari kuvuga ngo babambuye byinshi ntibabimenya, barabagabanyirije, ntibagabanyije ibintu uko biri, ntibabisobanuye uko biri, ntibyaje byuzuye, ntibyaje bishyitse. Ibyo nibyo ari kwita abambanjije bose bari abajura. Icyo naringize ngo nyivuge kugira ngo nta konkuriwa afate umwanzuro ko mwese mubizi kandi mutabizi. Kandi noneho no kugira ngo bikwibutse ngo nusoma ujye wibuka context. Tekereza ko ahasobanura uwo murongo ari umurongo wa 8, ariko ushobora gusoza ku murongo kuguma ku wa 10, umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura. Ariko ngewe nazanwe n'ubugingo, ugahita uvuga uti ntureba ko ari kuvuga Satani hano. So kandi wareba ku murongo wa 8 ukabona ni abamubanjije n'abandi. Anyway, ndira ngo muri kumva no kubera iki cyagiye natangiye ndi kuvuga ngo burya imirongo nigoye kurusha kumva igitekerezo cyose muri rusange. Imirongo niyo iri seriye. Iyi mirongo n'amashapitre n'ibiki mbere yuko tubyinjiramo nacyabaho igitekerezo nyamukuru, uburyo winjira, uburyo bikorohera kugira igitekerezo nyamukuru cy'icyo Bibiliya yigisha, idea muri rusange ukayigira. Ibi nibyo byiza, nibyo bikorohera. Ni igishushanyo mbonera kigufasha kumenya aho idirishya rizajya, aho urugi ruzajya muri ya nzu ushaka kubaka. Ubwo nicyo cy'ingenzi, icyo nicyo cyoroshye. Hanyuma ibindi nabyo bihita byoroshya undi murimo uzakurikiraho. Bizoroshya umurimo uzakurikiraho ko tuzaba dufite aho duhagaze twije, dufite aho duhera dukomeza tujya imbere. Alright, so navuze rero ku kintu dusomye ahangaha, umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura. Ariko ngewe nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. So nashoreje ari nacyo navuzeho kuri iki kintu cyitwa ubugingo ndetse bwinshi. Mvuga ko umuntu naca mu irembo, ikintu cya mbere azamenya ni ikintu cyitwa ubugingo ndetse bwinshi. Uyu muntu wakishyize mu rurimi rw'Ikinyarwanda yabuze amagambo meza akoresha. Iri jambo riragoye no kuribonera urundi rurimi rusobanutse neza kubera imbaraga, ubwiza, ubukana iri jambo rifite. Iri jambo ryitwa nge naje kugira ngo zibone icyo yise ubugingo, icyo cyitwa ubugingo, icyo ubwacyo. Iki cyitwa ubugingo, iki cyitwa ubugingo, la vie, cette vie éternelle, ubu buzima buhoraho, icyo ubwacyo. Nk'ubu reka mbaho urugero.
hari ibintu twita ubuzima budasanzwe, supernatural, surnaturel, ibintu bidasanzwe, ibintu bya bindi tuvuga ngo ntibishoboka, ibintu bidasanzwe. Mbe nibyo wabireba uti ibi bintu ntibishoboka, uri kuvuga ntibishobokera hehe? Mu buzima buhoraho, cyangwa uri kuvuga ntibishobokera mu buzima bwa bundi bw'abantu bazi bamenyereye? Ari kuvuga ngo naje kugira ngo I brought life, ntabwo ari mwe mujya kubushaka, si mwe mujya kubwizanira, ntimubugeraho nk'aho mwabukoreye ngo mugire achievement. Ntabwo ari ubwo muhembwa, ntabwo uhembwa ubugingo buhoraho. Naje kugira ngo ni ubwo Yesu we yizaniye, naje kugira ngo zibone ubugingo buhoraho. Ntabwo yaje kugira ngo azane entertainment. Turabizi ibintu dufite muri iki gihe, muzi igisobanuro cya church ubundi igisobanuro cyiza cyakabaye ubundi ijambo église, omwe iryo jambo église ni ecclesia bivuga ihuriro ry'abana b'imfura. In fact wumva ukuntu rino jambo ritangaje. Ubundi ijambo église ryasobanuraga abantu batoranijwe badasanzwe, bari mu gice runaka cyangwa ahantu runaka, bategeka uburyo icyo gice, icyo gihugu kiyoborwa. Ni ba bantu b'intoranywa bafite ubutware n'ubushobozi, bategeka uko icyo gice, ubuzima bwacyo, umuco, ibintu byose bizagenda. Icyo kintu cyitwaga église. Église ntabwo ari ikintu gisanzwe, ni ecclesia, nka bya bindi ngo abana b'imfura mu Baheburayo igice cya 12 ngo twegererwe hahandi aho imyuka yabera, akavuga ko turi abana b'imfura banditswe mu ijuru. Icyo kintu cyari ikintu ni nk'inteko, ifata ibyemezo by'uko ubuzima bugomba kugenda. Ni nk'inteko ihura yarenze igatanga imyanzuro kandi ntihagire n'umwe uyivuguruza. Ni nk'inteko itegeka ikavuga iti bizagenda gutya, ntimuzarenza iki gihe, mugenda mukabyemera. Donc iryo tsinda ubundi nicyo ni ecclesia. Now ababyise church rero ni ingorane zikomeye cyane. N'iryo zina ubwaryo, iryo jambo risobanura circus. Muzi circus bivuze imikino y'imyidagaduro. Muzi ko akunda abantu bamwe bagendera ku migozi, abandi batera udutenesi, badukina imiriro, ibiti. Niyo mpamvu muzitegeze muzajya musanga byahindutse circus. No wonder byahindutse circus. Udafite circus muri église nta numwe waza, kuko abantu bashaka entertainment, mugenda uba. Aratubwiye ngo yaje, ndi kubivugira iki kintu gikomeye kuko abantu bahusha icy'ingenzi. Yaje kugira ngo zibone ubuzima budasanzwe, yaje kugira ngo zibone vie éternelle, ubuzima buhoraho. Iki kintu ni ikintu gikomeye bera b'Imana. Yaje kugira ngo zibone ubuzima buhoraho, la vie éternelle, ubuzima buhoraho. Now abakina circus, abakina entertainment nibo bavuga ngo tuzaba tububona, so bari kubyina ngo umunsi umwe no, yaje kugira ngo babubone ubwo. Umwizeye abone, ntabwo azabona. Umwizeye abone ubugingo buhoraho. Iki rero gihindura ishusho y'ibi bintu byose abantu babamo. Niyo mpamvu umuntu azavuga njya ku rusengero, sinjyayo, ibi bintu ni ibiki, atanazi n'ubugingo buhoraho icyo ari cyo, utazi ko ubufite, utazi n'icyerekezo. Niyo mpamvu abantu bavuga ngo urabona ngo turi benshi. Muri benshi mukora iki? Do you even have an idea? Mufite ide y'ikintu cyitwa ubugingo buhoraho? Uzi ko mushobora kuba muri benshi nta n'umwe uzi icyo ubugingo buhoraho ari cyo, cyangwa azi ko bufite. None ubwinshi bwanyu bubafasha iki? Ubwiza icyo bibafasha ni circus, cya kintu cyitwa bya bintu imyidagaduro, byahindutse imyidagaduro, ntabwo ari vi. Ni nacyo gituma ndaza kukigarukaho, kuko ngomba kuzinjirayo ngo mbereke ubundi ni question y'ubuzima n'urupfu.
iyo abantu batari kuguha ubuzima bari kuguha urupfu, noneho uko abantu benshi babaho urupfu kugira ngo ubagiriremo ubuzima ugomba kubamotiva, ukabateramo utumotivasiyo bakabyuka gasa n'abazanzamutse, ukongera ukabakubita urupfu bakajya hasi, ukongera ukareba uburyo bazanzamura, ubundi ukongera ukabakubita urupfu. Ko ni question y'ubuzima cyangwa urupfu. Hano ari kuvuga naje gutanga ubugingo, ubuzima buhoraho, apana urupfu. Si ubu buzima buje muri twebwe, iyo ubu buzima buduhawe, iyi ni nayo sano duhita tugirana n'Imana ku kanya, kubera ko ubuzima buyigize bwadusangijwe. Iyo ubuzima bw'Imana budusangijwe, iyo sano niyo mpamvu duhita twitwa abana b'Imana. Tuba abana kuki dufite ubuzima nk'ubwo uwatubyaye afite. Naje kugira ngo zibone, zakire, zihabwe ubugingo buhoraho, ubugingo buhoraho. Twinjira muri iryo rembo. Irembo ni Kristo Yesu. Yaratubwiye ni ngere. Iyo tumaze kwinjira mu irembo duhita ngo duhura n'ubugingo buhoraho. Iki ni ikintu ugomba kubanza ukibikaho mbere y'ibindi, mbere y'uko ubyina. Ubyinire ku bugingo buhoraho basi. Iyaba wasimbukaga ukamanuka ukagera ibicu ukagaruka, ariko nibura ubizi kuri kubyina ko wishimiye ubugingo buhoraho ufite muri wowe. Hallelujah. John Wesley, umugabo w'Imana mu binyejana byinshi bishize, ngo yatangajwe cyane no kubona bagiye gupfa mu bwato umunsi umwe, ubwato bwabo bugiye kurohama, bagiye gupfa. So ngo abona abagabo batatu ngo babona ngo barazamutse, ngo bagiye hejuru, ngo batangiye kubyina, ngo barabyina ngo mu gihe abandi bose bari mu bwato barimo batitira bavuga bati mujugunye ibintu mu bwato, turapfuye karabaye. Na John Wesley yari umwizera Kristo ngo ukomeye, wari umaze kwiga, ngo afite masters mu bintu bya theology. Ageze muri ubwo bwato ngo ariko kandi ubwo ngo yaragiye no mwivuga butumwa, kubwiriza ubutumwa bwiza. Ukibaza ubwo yaragiye kubwiriza mu gihe we afite ubwoba, hari abagabo bo nta bwoba na buke bafite, bari kubyina hejuru y'ubwato. Araza ngo arabegera aravuga, mwabagabo nimubona ikibazo dufite, nimubona ko dupfuye, niki gituma mubyina abandi bose bapfa? Batumvuyura bati twebwe rero turi abakristo, turabizera. Bati nyine nanjye ndi umwizera. Bati twe iki tunejeje gupfa si cyo kibazo, nuko mu kanya turi bubonane nawe, turahita tumubona nyine dupfuye, turahita tumubona. Icyo nicyo kidushimishije ko turamubona mu kanya. Bari kuvuga Yesu. Ngo akibyumva John Wesley n'ubuhanga bwe n'ubushobozi bwe bwose bumushyira hamera nk'umuntu ukubiswe n'inkuba, apfukama aravuga ngo asenga isengesho, avuga ngo bamusengere, avuga ngo asenga isengesho, avuga ngo ashaka agakiza kandi abashire, abashuwa, abazi neza adashidikanya kafite ubugingo buhoraho. Ubwo yahise abona iby'ubugingo buhoraho ntacyo abiziho, n'ubwo bafite bukwereka yuko hari manka mu buzima bwe. So vie éternelle, ubugingo buhoraho, byakabaye iby'ibanze, byari bikwiye kuba byarasobanura abantu bose mbere yuko tujya mu byo kujya impaka. Asenga azamuye amaboko, uyu nguyu yavuze gutya aribeshya. Tube turetse ibyo ngibyo, reka tuvuge iby'ingenzi muri rusange. Uyu yasenze kuri uyu munsi, uyu yagiye aha, wowe ntuwajya, wiyirije 7 undi yirije 2, bibaye intambara. Wambaye ikoti undi yambaye ikoboyi, bibaye intambara. Tube tubiretse, mwumve inshingira. Yaje kugira ngo zibone ubugingo, la vie éternelle, ubugingo buhoraho. Amen. Uzi ibintu bijya gupfa ni igihe ibintu by'agaciro bibanje gusuzugurwa, ni igihe ibintu by'agaciro bibanje guhonyorwa, ni igihe ibintu by'ibanze bitakiribonwa n'iby'ibanze.
intambara zikaza bitakiri ngombwa, abantu bagapfa ubusa mu Rwanda mwari muzi ko ibi bintu ntawe ubirwanira. Ubugingo buhoraho burahari bwinshi, buruzuye, burasaga. Wumva umwanditsi w'ikinyarwanda aravuga ngo ni ubuzima ndetse bwinshi. Iri jambo ubu bugingo mu gisobanuro cyabyo ubundi ni zoe. Zoe bigasobanura life in quantity and quality. Aravuga ngo ni ubuzima bufite karite utabona mu isi. Icya kabiri ni ubuzima bwinshi muri kantite ntibubarika. Donc ni ukuvuga ngo abantu bose bariho babona ubugingo buhoraho bugasigara bumeze gutya bwabuze abandi bubuzo. So burahari buhagije. So umuntu n'igihe nibaza harya abantu barwanira iki? What are they? Icya mbere kibaze ni iki? Niki kiri kubirukamo, niki bashaka? Kwemerwa n'abantu, kwemerwa n'ibintu, kwemerwa n'abantu, ubuntu, gukomerwa amashyi nabo, gushimwa nabo? No, yaje kugira ngo ubone ubugingo buhoraho kwanza. Ubanze icyo cyakire mu mutima wawe, ugire certitude, uba udashidikanya ko ufite ubugingo buhoraho kandi ko atari ibyo wakoze, n'ibyo yakoze azanye. Uri kumva ko hari aho bakuvuze se ngo hanyuma agakora, aravuze ngo yaje kugira ngo zibone. So ntabwo ari we wabisengeye, ni wabisabye, ntabwo ari wowe waraho, ntacyo wari uzi, waraho ntazi, maze we kubw'urukundo rwe akubona. Icyo gihe yakureba kuva kera isi itarare, aza kugira ngo aguhe ubuzima udafite, bwitwa ubuzima buhoraho. Ni umugisha, ni impano iva mu ijuru, ni impano yatumanukiye, ni impano twahawe kubw'urukundo twakunzwe. Iki ni ikibanze gikwiye kumvikana mu matwi y'umuntu wese waciye mu irembo. La vie éternelle, ubugingo buhoraho, ubugingo buhoraho. Thank you Lord. Abantu nibumva kwibyibanze hano, byibanza byangombwa bakwiye kumenya ari ubugingo. Uzi kubaho imyaka yawe 100, 10, reka mvuga 10, 20, abo bihangishije ngo nawe uzabaho imyaka irenze 100 bazatunguru, bazumira. Ubuze n'abantu bafite imyaka irenze 100 kandi nuko abantu batangira bakenyuka, mukajya muyoberwa impamvu bakenyuka buhoro. Kumbe belief system, ibintu bemera imbere muri bo nibyo biri kubica. Biberenga bya bindi Yesu yavugaga ngo icyica umuntu si hanze, icyica umuntu ni ibimurimo imbere muri we. Izo beliefs zigenda zibica buhoro buhoro. Nukwiye kwifatanya n'iyo mitekerereze, ahubwo ukwiye kuba uri mu murongo umwe w'ukuri. Icy'Imana iguha ubugingo, muzi ubugingo buhoraho. Ubundi ubugingo buhoraho butuma abantu bahoraho. Nese ni muri kumva iryo jambo guhoraho? Ubundi ubugingo buhoraho bukwiye kuba butuma abantu bahoraho. Icyo ni muri kucyuma, ni mwumva ko ubugingo budahoraho bwatuma udahoraho, ariko ubuhoraho bwatuma udahoraho. Amen. Ubwo nimureba nk'ibyo, tubisogongeraho gake, tugashimaho gake, tugahita dusoreza tukavuga ngo twamenye iby'ubugingo buhoraho. Amen. Tujye ku kindi. Ugahita uvuga uti icyo twacyumvishije, what next? Are you sure iby'ubugingo buhoraho urabizi? Kuko ubu nibwo ugitangira kubyumva. Ni okay, reka mvuga usanzwe hari icyo ubiziho, ariko wari uzi ko tutari exploiter, tutaranyunyuza ikintu kiri mu bugingo buhoraho. Iki ngiki cyatuziye. Imana yavuze iti mwebwe mwe kuba ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho si ubundi ni nayo mpamvu abantu zaho baba bavugira bivugira mu bugingo butari ubuhoraho. Ibitari ubihoraho ibyo bavuga nge nemeranya nabyo kuri urwo ruhande, ariko niba ushaka kuvuga ibyo uvuga ukaba ubivugira mu bugingo buhoraho, then ushaka kuba utabuzi. Kuko ubugingo buhoraho icya mbere bwaje buva mu ijuru, ntibwari busanzwe inaha. Ntabwo ari muri kantite, ni ukuvuga ubwinshi. Ni ubuzima nyine buhoraho, ntabwo buzigera bugira umupaka. Muri karite noneho, karite yabwo ni ubuzima nyine bukugira ikivejuru, icyo abinaha bita ikivejuru. Urumva nituranabusogongeraho. So ushobora gutangira ukimpaka utazi n'icyo ubugingo buhoraho ari cyo, kubera ko kuri wowe
bwarakurenze uhita uvuga uti ibyo bintu tuzaba tubijyamo, nyamara abantu bagasipendinga time muri circus aho gusipendinga time mu bugingo buhoraho. None ubwo bugingo buhoraho nibwo dukwiye kuba tumaramo igihe aho kumana igihe muri entertainment, mu bintu dusimbuka tumanuka ariko tutazi n'impamvu dusimbuka. Amen. Amen. Tukaba dusimbukira muri ubu bugingo, tukaba dufite ibyishimo bifite impamvu, ibyiringiro bidakoze isoni. La vie éternelle, ubugingo buhoraho. Naje kugira ngo zibone ubugingo kandi butari buke ahubwo bwinshi. Ubwo bwinshi rero ari kuvuga ni ubugingo buhoraho. Ibyo mvuze hano, hari amajana n'amajana y'abantu benshi batazi ko bahawe ubugingo buhoraho. Icyakora iyo aya makuru akujeho gutya, ushobora kwibaza hanyuma se nkora iki kugira ngo mbone ubugingo buhoraho? Relax. Ntabwo ari ibintu bikomeye, kuko gukorera, gusabira, buriya wasengera ikidahari, urabwakira, wakira ibyaguhawe, wakira ibihari. Ni nayo mpamvu muzabona rimwe na rimwe bibi by'umumaro gufasha umuntu kumuyobora kugira ngo yatuze akanwa ke, yizeze umutima we, mbese uwo munsi abe sure ko amenye yuko ari umwe n'ubwo bugingo buhoraho. Iyi ikaba imwe mu mpamvu ituma abantu bayoborwa cyangwa bafashwa kugira ngo nabo babe sure, babe awakened, bakangukire kumenya ko bafite ubugingo buhoraho. Ariko ntabwo bitangira watuza akanwa ngo wizeze umutima utazi n'ibyo wizera. Nayo mpamvu ndi kuvuga ngo ubanza ukabyumva ibi bintu, ukabyumva none ukavuga utoke ibi noneho ndabishaka, ibi bintu nibyo, ibi bintu bibonwa biti. Aho ubundi ni nabwo byoroshye cyane kugufasha none. Ariko ntabwo natangira ngufasha utazi n'ibyo ari byo. Nibyo mbabwira, ibi ngibi bya bindi usanga umuntu urumva inkuru ntazi zo ndi bukubwire, singusobanura iby'ubugingo buhoraho, narangiza nkabisorezaho wumva ukuntu byateshejwe agaciro, nkagusobanurira ibintu byinshi, uburyo Dawidi. Nawe Dawidi nzamuvugaho, muzabona ibyiza byo kwa Dawidi n'uburyo bikwiye gusobanuka. Ariko ubwo ndi gushaka kuvuga, ugasanga ikintu kiri kuvugwa hano ni ibyo Uriya yavuze, ibyo yakoze, ahantu kazenguruka hirya no hino, warangiza ugasoza uvuga uti abantu bashaka kwakira ubugingo buhoraho cyangwa bashaka kwizera Kristo Yesu, ni muze cyangwa ni mumanike ibiganza, something like that. Ukibaza ibi by'ubugingo buhoraho abantu bari kubiha agaciro, ese wanabisobanukiwe, wanabisobanuriwe ngo wumve kandi nabyo biherwaho? Ntabwo uhera iriya ngo usoreze ku bugingo buhoraho, winjirira mu irembo ugatangira mu bugingo buhoraho, kandi akaba ari bukomereza. Iki kintu cyitwa ubugingo buhoraho, ikindi kubabwira ni ugushimashima gusa kuri beginning, ku itangira ryacyo. Ubugingo buhoraho, ubugingo buhoraho, nyamara nibuzwe, nyamara benshi ntibabuzi, nyamara nubisuzuma uraza gusanga uzi iki ku bugingo buhoraho. What do you know about eternal life? Characteristic, ibimenyetso by'ubugingo buhoraho ntabwo buzaza buriho, kuko niba uvuze ko ari ubugingo buhoraho ukaba uvuga ko umunsi umwe uzabuhabwa, ubwo ntabwo ari ubugingo buhoraho, ubwo nibwo buzaba bubaye. Kandi ikintu cyitwa gihoraho bivuze ngo kire ahashize hatagira itangiriro, uyu munsi n'ahazaza hatagira umupaka. Icyo kintu gikwiye kuba kiri muri present, cyari kiri muri passé, kikazaba no muri future n'ahazaza. Ikintu rero cyitwa gihoraho kuko kidafite itangiriro. So niba uvuga ko ari umunsi uzabyinjira, ubwo rero nibwo bizaba bibaye, ubwo bugingo buhoraho nibwo ntabwo buzabukira ubugingo buhoraho, buzabutangiranye n'icyo gihe, ukaba ubwambuye ububasha bwabwo bwo kuba ubugingo buhoraho. Ni muri urwo rwego rero mvuga ngo nicyo uzi ku bugingo buhoraho. Are you aware, wari ubizi neza ko buhari uyu munsi wa none, ko ari ibyo duhabwa, ko ari ubwo duhabwa? Ndagira ngo rero wumve iki, naje kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi. Izi ntama yaje kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi. Nasomye n'umurongo umwe mu gitabo cya Yohana, mu gitabo cya Yohana
ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 20. Nasomye umurongo wa 30 uvuga ngo hariho umurongo wa 30 hariho n'ibindi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa bitanditswe muri iki gitabo, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo mu izina rye. So aravuga ngo ibimenyetso Yesu yakoze ni byinshi bitanditswe muri iki gitabo. So uramutse ushatse kuvuga ngo hari ikimenyetso wibagiwe kudusobanurira, hari inkuru wibagiwe kutubwira, aratwibutsa ngo hari n'izitaranditswe. Izo zose zo tuzikure. So si ubwinshi bw'inkuru rero, si ubwinshi bw'inkuru na buri vasi, nk'uko navuze ni vasi tuzazinjiramo ibintu by'imirongo n'ibice, ariko uri kureba akari kutubwira ngo hari n'ibitaranditswemo, akatubwira ngo nibi bitaranditswe ariko hari ibyanditswe mu mirongo n'ibice byose, ngo ariko bifite intego imwe, gutuma twizera ko Yesu ari umwana w'Imana, ngo mu kumwizera mu izina rye duhabwa ubugingo buhoraho. So bimaze iki rero kubuza izo nyuguti zose ariko utazi iby'ubugingo buhoraho? In fact ari gushaka kutwereka niyo haza kuba Bibiliya iza kuba igizwe n'urwandiko rumwe, ariko tukaba twakwizera tukabona ubugingo buhoraho, byari kuba bihagije. N'uyu mugabo uri kubivuga muri iki gitabo cya hano, aba bantu benshi bagiye batandukanye, urugero Yesu aza, ibyo yavugaga hari inzandiko zari zitarandikwa. So ibi byose niba ubugingo buhoraho butumvikanye, budahari, bimaze iki? Bashobora kwirukanamo ngo abadayimoni, abandi bakakwirukanamo amajini, abandi bakakwirukanamo n'ibindi byose biri muri uwo murongo biri aho byuzuye, ariko ibyo byose bihuriye hese n'ubugingo buhoraho. Ushobora no gusengerwa ugakira, ikiganza kiri express kikaguhindura. Ibyo bintu bihuriye kwanza mbere yuko tujyaho ubugingo buhoraho. Ntushobora kugusengera icyo wifuza ukakibona, n'ibindi nk'ibyo byose n'ibindi. Ibyo bintu harya biri guhurira he n'ubugingo buhoraho, cyangwa ubugingo buhoraho buzihiye? So ndi gushaka kumvikanisha ko ubugingo buhoraho ari ubwibanze mbere yuko tuvuga ibindi byose. Mwari muzi ko dufite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Icyo kintu kandi akaba ari ikibanze yaragishaka. Uwaciye mu irembo abona ubugingo buhoraho, amenya iby'ubugingo buhoraho. Ibyo bikaba ibyibanze mbere y'ukagera, kuko n'ibindi byose bikurikiyeho uzabikora muri iyo myumvire no muri iyo mitekerereze. Nuvuga yuko abantu bamwe nibahakana ngo umuntu niyakira arwaye ibintu nk'ibyo, nyine banze ubyumve naho bipfira. N'ubugingo buhoraho buzihiye iki? Tubanze tubuvuge, kuko ubu bugingo buhoraho ni ubuzima budasanzwe duhabwa nk'abizera, kandi dufite ibihamya, dufite record, dufite inzandiko mu butumwa bwiza, dufite mu isezerano rya kera. Tuzabikoraho, muzareba mutangara ubwe bano bantu bari bwoko ki. Abantu bari abantu basanzwe, nimujya mubibona muri record za Bibiliya. Umuntu ni umuhinzi usanzwe, umuntu ni umworozi usanzwe, ariko reba icyo babaye, reba icyo bahindutse cyo, reba ibyo byari uguca amarenga, ngo reba iyo yabakuye, reba iyo yabagejeje. So nicyo gituma ari ngo yasanze intama aziha ubugingo zitari zifite ubuzima, zitari zifite, kugira ngo zizamuke hejuru. Ubugingo buhoraho ntabwo ari ubusanzwe. Ubugingo buhoraho ni ubugingo bwo mu ijuru, ni ubuzima bwo mu ijuru, kandi buhabwa abantu. Izo nkuru zose zitwereka uburyo yagiye atora abantu badasobanutse, akabagira ibitangaza n'ibihangange, bakaba ba ero, intwari zikomeye. Birakwereka ikintu gikomeye. Intego ye iratangaje, ni ukuguhamagara uza hejuru. Niyo mpamvu atubwiye ngo yaje kugira ngo zibone ubuzima. Ubuhe buzima? Buhoraho. Ubuzima buhoraho ni ubuzima bw'uhoraho, buva kuhoraho bugatembera muri. In fact ubu buzima buhoraho bwitwa shared life. Ni ubuzima bwari mu Mana, bwagombaga gusangizwa abantu. Uko kubasangiza ubwo buzima bigakunda bite? Biciye muri Kristo Yesu. So Kristo Yesu akaza kugira ngo muri we ashobore gusangiza abantu mu bwiyunge azakorana nabo, abasangize bwa buzima Data yari yahoranye, hanyuma nabo babe bagufite nabo. Ndagira ngo mbanze mpagarikira aha ngaha kugira ngo tugire reaction dukora.
ubugingo buhoraho. Nicyo cyari nibyo nageragezaga gusobanura no kuvugaho. Ndagira ngo numve reaction zanyu. Ndabizi ko twabivuzeho ubushize, ariko nuko mwese mubizi ubutumwa bwiza buratangaje. N'iyi ngingo twayigarukaho ubutaha, mwahita mwumva ubundi buryohe bwayo, tugafata indi pati yayo n'ubwiza bwayo. So ndagira ngo numve n'iki wumvishije, n'iki wungutse, n'iki ushaka kubaza, n'iki wunganira. Akanya n'akanya. Pasiteri murakoze. Reka buri muntu wese ufite icyo yunganira, icyo abaza, icyo atekereza, icyo afite kuvuga ku byo tumaze guhabwa, yashobora kuzamura ikiganza kugira ngo wenda kubishoboye, udashoboye kuzamura ikiganza tukaba twamureka n'ubundi akanimyutinga agahita atangira kuvuga nta kibazo. Ni ikaze rero. Turategereje kugira ngo umuntu uwo ari we wese ufite icyo yakunganira, ufite igitekerezo. Ndabona Remy Claude, ushobora kuvuga, umwanya ni uwanyu. Yesu nashimwe cyane. Amen. Nshimye icyigisho cy'uyu munsi aha dutangiriye, kuko atwereka ko irembo ni Kristo Yesu, kandi hakatwereka ko muri Kristo Yesu niho hari ubugingo buhoraho. Rero hatwereka itandukaniro ry'aho twajyaga tunyura tuzi ko tunyuze muri Kristo, ariko ugasanga n'ubundi nta bugingo buhoraho dufite, ahubwo dutegereje wenda kuzabona mu gihe kizaza, kandi nabwo wenda byatewe n'uko tuzaba twaritwaye muri iyo nzira. Ariko aha tubonye ikintu gikomeye cyane kitugaragariza ko ikintu cya mbere duhura nacyo tukigeramo aho ngaho, tugica mu irembo nyaryo, ni ubuzima n'ubugingo buhoraho. Bivuga ngo ubugingo buhoraho muri iyo nzira tuba tugiyemo bwahozeho, buriho, kandi buzahoraho. Mbese nta kuduta ku kijyanye n'ubugingo buhoraho. Igihe cyose uri muri Kristo Yesu ugomba kuba uri sirete ko ufite ubwo bugingo buhoraho. Wenda ibindi bikaza nyuma byo kugenda usobanukirwa, ariko icya mbere cy'ibanze, nezerewe cyane no kumva ko ubwo bugingo buhoraho niryo tangiro ryo kwinjira muri Kristo Yesu. Kuvuga ngo niyo makuru y'ibanze umuntu yakagombye kumenya, nibyo byirato by'umuntu wese uri muri Kristo Yesu. Bitandukanye n'uko twajyaga twicara tubusengera, Mana uzatubare duhe ubugingo buhoraho, wenda ninjya gupfuzaho umwanya wo gusenga, ibintu nk'ibyo. Ariko hano mbonye ko umuntu agomba kuba yicaye anezerewe kuko afite ubugingo buhoraho. Kandi ubwo bugingo buhoraho, pastor avuze ikintu gikomeye, ni ubugingo buhoraho nyine, ntibupfa. Uba wakiriye ikidapfa muri wowe. Urumva rero no guhindura imyumvire, wa mugani ufashe n'umwanya byonyine wo gutekereza kuri ubwo bugingo buhoraho, by'ubwabyo byahindura ubuzima bwawe. Numva rero nezerewe cyane kubw'ubu bugingo buhoraho twaherewe muri Kristo Yesu. Shima Imana ko yatunyujije mu irembo rizima ryo Kristo. Imana iduhane umugisha. Yes, Remy Claude arakoze kuri comment nziza adukoreye. Kera ubundi nkanjye nihereho n'urugero, natekerezaga yuko nimva mu idini rimwe wenda nkava mu ry'abanywa inzoga nkajya mu ry'abatanywa inzoga, ubwo wenda nzaba ntangiye urugendo. Hari n'undi ushobora kuba yibwira yuko kuva mu bambara kuriya ikoti cyangwa se jinsi cyangwa se ikanzu akajya mu bambara kuriya ari byo bishobora kuba bimuhesha kugira ngo Imana itangire imurebe neza, wenda izamuha ubugingo buhoraho. Ariko Imana ishimwe ko turi kwinjira mu irembo dusobanukirwa iby'ibanze. Undi rero waba ufite icyo atekereza
ku byo tumaze guhabwa. Dufite iminota itari myinshi kuri comment kugira ngo dukomeze dusabane n'ubundi twiga tumenya iby'ubugingo buhoraho. Undi yazamura cyangwa se agafata umwanya akavuga. Yes, ndabona Alex yazamuye ikiganza. Alex, ijambo ni ryanyu. Murakoze. Mbere na mbere ndabanza gushimira umushumba Dan kubw'ijambo tugejejeho. Ijambo riryoshye cyane, yanshimije cyane. Hari ikintu yavuze arimo kuvuga kuri church, nasetse ndahwera. Nasetse cyane ko church ukuntu nahise nibuka ukuntu ibintu rwose byabaye sakasi, wa mugani nk'uko yavugaga. Mbese byabaye nk'agatebo, mbese buri muntu wese akora ibyo yishakiye, kubera ko umuntu ahaguruka akavuga ibi ngibi, undi akigisha ibi ngibi, undi agakora ibi ngibi, undi agahanura biriya. Nyine koko byabaye sakasi, ariko ntabwo ari uku nguku itorero ryakagombye kuba rimeze. So ndamushimiye ko burya arimo kugenda biha umurongo n'ahantu yahereye, avuga ko intuza Bibiliya atari inyanja nk'uko abantu bajya bayitekereza, ahubwo ifite uburyo yinjirwamo, cyangwa se hari uburyo ushobora kwinjira muri Bibiliya kandi ukamenya ibyo ukwiriye kumenya. Yasobanuye neza, avuga ko ari Kristo, ko ari Yesu, kuko niwe rembo, niwe muryango, niwe tugomba kunyuramo kugira ngo dushobore kugira icyo dukura muri Bibiliya. Mu yandi magambo, ngewe ukuntu nahise mbyumva, numvise ko niba ugiye kwinjira muri Bibiliya uyifashe nk'uko ifite ibitabo byinshi hafi 36, bisaba ko uyinjira mu bitekerezo byawe no mu mutima wawe, icyo ushaka kubona muri iyo Bibiliya ari Kristo. Ni ukuvuga ngo Yesu niwe wakagombye kuba intego yawe, niwe wakagombye kuba ushaka kumenya mu gihe urimo kwinjira muri Bibiliya. N'igihe urimo gusoma Bibiliya, iyo mitekerereze, iyo mirebere, iyo myumvire y'uko ugiye gushaka kumenya Kristo, kandi kubera ko numara kumumenya uhita umenya ko wahawe ubugingo buhoraho, biragufasha kurusha kwinjira muri Bibiliya ufite ibindi utekereza. Ufite wenda hari abijya no muri Bibiliya avuga ati wenda ndashaka ijambo ry'ubuhanuzi, numva icyo Imana imvugaho. Hari abinjira muri Bibiliya wenda avuga ati ndashaka kumva, numvise hari ikintu bigeze kuvuga by'umugani runaka, ndashaka kumva umugani icyo uvuga. Cyangwa se hari abinjira muri Bibiliya akavuga ati ndashaka kumva inkuru ya Yosefu ukuntu yagenze, gusa ni inkuru ashaka kumva, se byagenze gute. Mbese mu mitekerereze wenda hariho nta kintu cyo kumva ati ndashaka kumenya Kristo, cyangwa se ndashaka kumenya Yesu, ndashaka no kumenya icyo amaze mu buzima bwanjye. Iyo rero winjiye muri Bibiliya, muri iyo mitekerereze n'iyo mirebere yo kumva ko hari ikintu ndako ushaka kumenya Kristo, akaba ari we ntego, akaba ari we ntumbero, waba uri umwigisha, waba uri umwigishwa, akaba ariyo ntego yacu, kuvuga ko niba tugiye kuva muri Bibiliya icyo tugomba kuba tureba. Ndatekereza ko icyo nicyo cyatugirira akamaro, byanadufasha kurushaho cyane gusobanukirwa ijambo ry'Imana, gusobanukirwa Bibiliya, gusobanukirwa ibyo dusoma, gusobanukirwa ibyo dukurikira n'ibyo twigishwa, mu gihe ibitekerezo byacu n'imirebere yacu n'intego yacu ari uko dushaka kumenya Kristo no kumenya icyo yakoze mu buzima bwacu n'icyo atumariye mu buzima bwacu. Ntekereza ko nk'uko yabisobanuye rwose birumvikana, nta bintu byo kujya hirya, nta bintu byo gushakisha ibindi byose. N'iyo nkuru ya Yosefu nujya kubireba mu bitekerezo byawe, birebe utse niki ndabonamo iki Yesu, ndamubona muri Yosefu, ndabonamo Kristo, ndabonamo Yesu. Ni gute niki Yosefu avuze mu bijyanye na Kristo kugira ngo bimfashe kumenya icyo Bibiliya irimo kuvuga. Ndatekereza ko muri ubwo buryo bidufasha cyane kurushaho
ikintu cyose ijambo ryose wasoma muri Bibiliya, inkuru yose wasoma muri Bibiliya, ujyanye ibitekerezo byo kumva ko ari Kristo ushaka kumenya, ari we ushaka gusobanukirwa, byarushaho kugufasha kurushaho no kubakwa mu buzima bwawe. Ndatekereza ko rwose yabisobanuye neza cyane kandi Imana imugisha cyane. Ndabashimiye, Imana ibamugisha. Murakoze. Yego, murakoze cyane, murakoze namwe Alex kuri comment mutanze. Pasiteri muri byinshi yatubwiye, hari icyo yavuzemo avuga ngo tuba abana b'Imana iyo dusangiye ubuzima nayo. Tuba abana b'Imana iyo dusangiye ubuzima nayo. Iki ni igisubizo cy'icyifuzo cyose ikiremwa muntu n'icyaremwe icyo ari cyo cyose cyasubizwa gihishuriwe neza iby'ubu buzima bwitwa gusangira ubuzima n'Imana. Tujya twumva cyangwa se tukabona amasezerano, tukifuza amasezerano, tukifuza ibintu runaka, tukifuza kugera kuri biriya, ariko wamaze guhishurirwa icy'ubuzima buhoraho, cy'ubugingo buhoraho usangiye na Data, icyo ari cyo, kuba ufite, kubuhorana, bwahoze iruhande rwawe muri wowe ukabuhishurirwa, uba wumva nta n'ibi bindi byitwa wenda nk'amafaranga, akazi, ibi bintu bindi bisanzwe, uba wumva ari ibyawe kuko ntaho uba wenda kujya. Ufite ubuzima butazagira ahandi bujya, ntaho wenda kujya. Ibya Data byose, kuba yaraguhaye ubuzima bwe n'ibyo byose bindi ni ibyawe, ntaho wenda kujya. Rero enjoy your eternity. Reka twakire uyu muvandimwe wundi wazamuye ikiganza witwa Anto. Turi kumukurikirana, yitwa Anto. Mbere y'uko avuga, turagira ngo n'abandi baba bari kumwe, hari abashobora kuba badukurikirana ariko ari nka 5 bishyize hamwe mu cyumba, bari gukoresha telefone imwe, bari gukoresha mashine imwe. Uwo mwegeranye naramuka afite icyo yavuga, umureke rwose. Bose hano harafunguye. Uwo mwegeranye naramuka afite icyo ashaka kuvuga, umureke uko akivuga kose. Muri Kristo Yesu twese turimo nyine. Ni ikaze rero Anto, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane. Je m'excuse, natangiye hagati. Angewe mfite ikibazo, sinzi nimba kiri bizarre, ariko ukuntu nakunze n'ejo bundi nakivuze, ukuntu Kristo Yesu ari we rembo, kandi ko tumufite mu bugingo buhoraho, ko tutabutegereje nko twasengaga ngo Mana uza mu bugingo buhoraho, ahubwo kuba dufite Kristo Yesu dufite ubugingo, kuba kumenya icyo ngicyo ari bwo watangiye ubuzima bw'ubugingo buhoraho. Noneho ikibazo ndimo ndibaza, sinzi bakiri bizarre, ngira ngo bufite amatsiko menshi, ndumva ameze nk'aho ndi muri introduction, nyine nzagenda menya byinshi, ariko noneho ndibaza ngo se uzanatwigisha noneho uko dukwiye gusoma Bible. Kuko nimba umuntu ashaka gusoma Bible ukavuga ngo reka asome muri Psaume, reka asome inkuru muri Esther, reka asome mu Bami ba mbere, nibaza ko wenda nyisoma mu kavuyo. Ariko nyine ni confusion ngize, bihereye nyine ukuntu mbise nyine ngo utubwira nyine ukuntu abantu bavuga ngo Bibiliya ni inyanja, kandi ko wa mugani wanatekereza ugasanga ni inyanja. Ariko nimba Kristo Yesu ari we rembo, ko uko tugiye gusoma, nk'uko mugenzi wanjye urangije yavuze, numvise ko ijambo ryose wasoma muri Bible ukwiye kugira ukwiye kuba urimo urabonamo Kristo Yesu. Rero none ndavuga ngo sinzi niba biri kumvikana Pasiteri, ko turabumva cyane. ikibazo cyane nimba kiri bizarre, ngira ngo uzagira natwigishe nuko dukwiye gusoma Bible, turatangira gute kugira ngo cya gitekerezo cya Kristo kiguma ari igitekerezo cya Kristo. Donc ako kavuyo kave mu mutwe w'umuntu.
ikindi nakunze muri ino minsi ngo nta myaka ijana kabisa, nanjye iriya mvugo mbona irimo wa mugani kwiyicisha hakiri kare, nta myaka ijana, sina myaka ijana ya. Merci beaucoup, sinzi niba byumvikanye. Yes, murakoze cyane. Ubwo pasiteri araza kubasubiza ni gute umuntu yasoma Bibiliya ku buryo itamubera inyanja, cyangwa se mukadufasha kureba ni ayahe maso, ni uwuhe mutima umuntu yajyana muri Bibiliya. Sinzi niba twafata undi kugira ngo turaza gufata n'akandi kanya k'iminota mikeya twenda gusoza. Reka dufate undi wa nyuma kugira ngo dukomeze na gahunda. Yes, ndabona Ange yazamuye ikiganza. Ange, twabaha umwanya kugira ngo namwe muvuge. Umwanya ni uwanyu. Murakoze. Sinzi niba munyumva neza. Hari ikibazo nari nagize ku bijyanye no kuvuga ngo Kristo niwe rembo. Nari nibajije ese ko ayandi marembo asanzwe tuzi ukomanga ahantu ba nyiraho bagakingura, nagira ngo mbaze mudusobanurire uburyo umuntu amunyuramo, mbega aho umuntu anyura kugira ngo ace muri iryo rembo. Murakoze. Yego, Ange nawe arakoze. Haramutse hari undi ufite ikibazo nawe yihutira kumenya ku byagize, reka tutange ayo mahirwe, kuko ndumva inyigisho ya none koko ni ifungura irembo. Ange nawe arabaza ngo ese ko tuzi ko amarembo yose umuntu yakabaye akomanga akinjira agakingurirwa, aho ngaho ho umuntu yinjira ate, akomanga ate? Reka rero turebe niba hari undi kugira ngo tutihuta cyane tugatuma utabaza. Uramutse ubajije, ntekereza yuko kubaza nabyo biri muri character iranga umuntu wakurikiye akumva icyari kiri kwigishwa. Umwanya munini wajya uba uwo kumva icyo utekereza nyuma yo kwigishwa cyangwa se nyuma yo kuganirizwa. Rero ndabona uwitwa Nshize yazamuye ikiganza. Nshize, ijambo ni iryanyu, mwatugezaho icyo mushaka kuvuga. Yego, murakoze, Imana ibahe umugisha. Nitwa Nshizirungu, ntuye Nairobi. Hanyuma nagize ikibazo ku bijyanye na Ecclesia ndetse na church n'inkingi zitandukanye. Nasabaga pasiteri aze kuduha wenda ubusobanuro bwimbitse neza, wenda akoresheje, sinzi ko navuga dusobanurire byimbitse, nje ntabwo nabashe kubisobanukirwa neza. N'inkingi ya church ndetse na Ecclesia numvise bisa n'ibitandukanye, ariko nimba byakunda baraza kudufasha aduha ubusobanuro bwabyo byombi byimbitse, nyine abidusobanurire neza kugira ngo tubashe kubyumva neza. Murakoze. Yes, murakoze cyane. Murakoze. Ubwo pastor araza kudufasha muri minota dusigaranye, ndumva biri buze kushoboka. Ndabona nta wundi wazamuye ikiganza, keretse niba hari uwo kuvuga byahita bikundira, niba kuzamura ikiganza byanze akaba yavuga nawe nta kibazo. Twifuje yuko twatanga umwanya uhagije wo kwisanzura nyuma yo kumva, ku buryo uza kuvuga ngo nibura ejo nibongeraho ikindi, icyari cyabanje cyo nibura ngifiteho umucyo uhagije. Kuko burya nk'uko pastor yabigarutseho, ngo yavuze ngo ibintu bipfa iyo iby'agaciro bitagihabwa agaciro, niyo iby'ibanze bitakiba ari byo bibanza.
aha rero turi kugira ngo ibi by'ibanze bibanze nyine, ariko bibanze wowe ubwawe ubyumva, wowe ubwawe ubisobanukiwe, wowe ubwawe wumva umumaro wabyo, wisanzuye mu kubaza, ubaza icyo ushaka kubaza cyose. Nta kibazo kiri bizarre kibazwa muri Kristo. Buri kibazo icyo ari cyo cyose gifite igisubizo muri we kandi ni cyiza. Ushobora no kubaza ukaba ufashije mugenzi wawe, cyangwa se ukaba utanze igitekerezo, ukaba ufashije n'ubundi undi uri gutega amatwi. Ubwo rero ndabona ntawafunguye. Amahoro, peace, ndabona uri gusa n'ukanda. Hari icyo ushaka kutubwira? Amahoro se icyo avuga? Muri amahoro? Amahoro cyane. Ndashima Imana kuba nabaye hano hantu. Byatangiye ndi ahantu ntabohotse neza, ndavuga ati ariko reka nirukanke nicare nkurikire. Kubw'amahirwe nsanga pasiteri bwo agitangira neza, ndishimye cyane. Ikintu cyanshimishije rero mureke nkibabwire, ni ukuntu ngo tugomba kubyinira ubugingo buhoraho ngo dufite icyo kintu kugeza n'ubu nicyo nasigaye. Utekereze ko ibyakurikiyeho nyuma nari kubyumva neza, ariko yavuze ako kantu ndi kugatekereza, mfata telefone ngashyire kuri stati mbireke bikancanga kubera ko ndashaka kumva neza. Uzi kera mu Rwanda ahantu nabaga nirirwa ndi gukorera hariya hafi y'iposita kuri Atene, nabaga ndi kuhaca. Ubutumwa bwiza bwari burimo bunyakamo muri icyo gihe. Pasiteri yari ibintu yari amaze kunyatsamo, sinzi, yari amaze igihe ari kumbwira ngo narababariye by'iteka, ngo narakiranutse by'iteka, nkumva biri kuncanga, ariko nkumva ndi kubyakira. Noneho umunsi umwe ndi kugenda mbona abantu benshi, hari abantu bacuruza amatelefone, abantu bacuruza amakompiyuta, n'abandi baba babaza nyine uragura. Nkumva bari abantu bose icyababwira nk'umuntu ubahagaze iruhande, nkumva nahagarara nkahariya nko kuri Beka, nkahita mbakurura nkababwira ati mwegereye hino, afite akantu ko kubabwira. Nkumva ari ibintu biri kunyakamo nyine, ndumva nyine nabibyinira, urabyumva. Bikarangira mvuze ati reka njye muri resitora nigurira akantu, nta kundi, kubera ko mfite ubugingo buhoraho. Yabivuze nyine ntangira gukurura utuntu twinshi nagiye nikorera, kubera ko mfite ubugingo buhoraho, kubera ko nababariwe, kubera utwo tuntu duto nako ntabwo ari duto kuko ni benshi batabizi, ariko nkahita numva ni ibintu byo kubyinira, ni ibintu dukeneye kubyinira, ni ibintu na bandi bajya muri club, mujye mujyayo, mujye kubyina, mubyinira ubugingo buhoraho. Ni ukuri, iyo nama yawe ko ikanganye iteye ubwoba. Umva hariya nimba mbayobeje, ariko ni ukuri tujye tubyinira ubugingo buhoraho, tujye tubyinira. Uratuyobeje. Imana ishimwe ko nari pasiteri ngo muranyumvira, mujye mubyinira ubugingo buhoraho rwose. Murakoze cyane. Amahoro, arakoze cyane. Arakoze. Reka niba ari nta wundi, ndabona ahari nta wundi, n'iminota yacu dufite nuko idufasha. Reka twakire pasiteri n'ubundi afata umwanya. Ahantu hariho hose ndatekereza wazabaza, umwanya wo kubazaho ntabwo urangiye, cyangwa se wo gutanga igitekerezo. Reka rero twongere dusubise pasiteri umwanya. Pasiteri ni karibu, mwakomeza. Okay, turabashimiye cyane mwese mwagize contribution, aba ari byiza cyane.
ubundi ibintu byo kwiharira kuvuga simbikunda pe, simbikunda ko bisoza ari wowe nyine uvuga ukiganiriza n'ibindi nk'ibyo, ariko ni byiza ko tuganira. So ndabashimiye rero, soreje mbere kuri Innocent wakoze cyane. Ingingo ya Innocent y'ingenzi yumvikanye ni uko tubyinira ubugingo buhoraho, celebrate, kwizihiza. Dufite impamvu zo kwizihiza ubugingo buhoraho, kandi iyo uri kwizihiza ikintu ni ikimenyetso kikwereka ko icyo kintu ko cyakunyuze, cyagukozeho, cyagufashe, uwacyumvishije. Iyo rero ari icy'agaciro, byanga bikunda uragiserebura, ugiha umwanya, ugahimbaza, nubwo icyari itangiriro gusa cya byinshi biri muri ubwo bugingo buhoraho. That is just a beginning. Iyo ni itangiriro gusa. Muri ubwo buzima niho bya bintu bita supernatural bihinduka natural. Ibintu bya bindi abantu batekereza nk'ibidasanzwe bihinduka ibisanzwe kuri wowe, kuko buriya ibintu bidasanzwe ku Mana ni ibintu twe twita ibidasanzwe, bya bindi nyine twita ibitangaza. Ku Mana yo ni ibisanzwe, ariko ku bantu ntibisanzwe. Bityo muri ubwo buzima dutangira kubona kwa kundi Imana ibibona ko koko bya bintu twatekerezaga ko bidasanzwe birashoboka, kandi bya bintu bitekerezwa ko bisanzwe ntabwo twarabirenze nyine. Mbese the supernatural becomes natural. Ibintu bidasanzwe bihinduka ibisanzwe kuri wowe. Muri make ni ubuzima bwawe bwa buri munsi. So Imana ishimwe cyane ku bw'icyo. Again ndavuze ngo iyo ni introduction gusa, ko harimo byinshi kurushaho. Icya kabiri, inyunganizi zose turashimiye. Ikindi ndatekereza ko ikibazo cyabajijwe ni ibibazo bitatu. Anto wavuze ese birashoboka ko tugomba kwiga cyangwa twakwiga uburyo umuntu yasoma Bibiliya? Well, ntabwo rwose wibeshye. N'ibi ngibi turi gukora, niba uri kwitegereza sofa uri gutangira kumva ahubwo uburyo yinjira mu bwo, urumva nawe tuguhishe ko deja ibi bwabyo byatangira kuguha igitekerezo cy'uburyo usoma Bibiliya. Ndabizi ko nshobora kutazabizana nk'isomo ku ruhande gutyo, ariko icyo tuzakora hano kizagufasha kumenya. Wumve, ntabwo tuzakwereka ngo hera aha ukurikiza, ariko icyo uzumva hano, aho uzahera hose uzayisoma neza. Aho uzahera hose uzayisoma neza. Wahera mu itangiriro uzayisoma neza, wahera muri Matayo uzayisoma neza. Icyo tuzakora ngo nta n'uburyo buhari bwo gushaka kwigisha umuntu uburyo donc ibyo akwiye gusoma n'ibyo adakwiye gusoma, ahubwo hari uburyo bwo kugufasha gusobanukirwa ku buryo icyo usomye neza ucyumva muri context yacyo, mu buryo bwacyo neza. Si icyo ngicyo numva ari umusaruro uzavamo. Ibyo rwose ni nabyo turi kugerageza gukora. Hari amakomenti urugero numvishije meza cyane, n'ubundi nzabigarukaho kubisobanura kimwe ku kindi mu bijyanye n'uburyo Yesu twamubona ahantu hose. Ibyo tuzabyigaho kimwe ku kindi. Hanyuma icyo ni igisubizo rero. N'ibyo Bibiliya uzamenya uburyo uyisoma, ntizakubera inyanja, izajya ikubera igitabo rero ukavuga iti iki ni igitabo cyiza kabisa nkunda kubera ko kimpa amakuru adasanzwe. N'uburyo wumva bikaba bitandukanye. Ko nzi n'impamvu niyo twaguha formule mu buryo runaka butari ubu ngubu ngende kugusobanurira, uzasanga n'ubundi uzabisoma ubyumvire muri ya myumvire yindi. So ngende kugufasha kugukiza ya myumvire kwanza, nkuraho ibyo wari wishingikirijeho, imfatiro wubatseho, ngenda nsenya buhoro buhoro, hanyuma kugira ngo ushobore guhagarara ku rufatiro rwonyine ruhari, ariko bita Kristo. Now, ikibazo cya kabiri, hari uwabajije ekereziya, itandukanizo rya church na eglise. Ndaje insobanure, hanyuma turasoreza kuri Ange wavuze iby'irembo, kuko ubwo ndashaka kuza in case hano hari umuntu wese waba ushaka kuba sure yuko cyangwa ukangukiye iby'ubugingo buhoraho, amenye ko afite ubugingo buhoraho, ndaza kugufasha. Ndasa naho mbisorejeho,
hanyuma turafatanya twese. Hari n'igihe waba uri hano nawe utabizi, ubwo turaprofita muri rusange kubera iki kibazo cyiza cya Ange. Hanyuma reka mpere mvuge kuri ibi bya eglise na ecclesia. Ngira ngo ibyo byose niba wanyumvishije nasobanuye nti mu ijambo ry'icyongereza bakunda gukoresha ijambo church. No, church mu gifaransa ni eglise. So eglise riri better, rirumva rikuzanira neza aho bikura inkomoko yabyo mu Kigiriki. Ijambo ry'Ikigiriki ni ecclesia. So normalement ijambo ibingira ngo biri kugwa neza muri wa murongo twavugaga ngo ushobora gusoma ijambo ariko ugasanga originally mu nkomoko yabyo, kubera ko mu nyito bahindura ururimi bashyira mu rundi, hari igihe ritakaza igisobanuro cyabo. So ngende gushaka nari nasobanuye kwanza eglise yo igisobanuro gihari ni kimwe gusa nari nerekana nko mu ijambo eglise rirumvikana ko ari ecclesia, eglise, ariko mu cyongereza ijambo church ryaturutse kuri iyo myidagaduro circus. Ndi kuvuga iryo jambo church. So ngiye kuba ikibazo cye kubera church, ikibazo wumve ko church ndi gushaka gusobanura igisobanuro cya church ubusanzwe ni ecclesia. Abantu bahamagawe, abatoranijwe, abegeranyijwe kuva mu mpande zose ngo bahinduke inteko y'abafatira ibyemezo imijyi n'ibihugu batuyemo. Can you imagine ubundi ko kuba muri eglise bishatse kuvuga ngo uri mu nteko ifata ibyemezo, inteko ihitamo ko ibihe n'iminsi n'ibyo bikorera muri icyo gice uherereyemo. Ni nacyo gituma ubundi wumva neza eglise, wahita wumva eglise ni itsinda ubundi rikwiye kuba riyoboye isi. Muri sindi kuvuga ibyo usanzwe uzi kuko ujya gusenga ku cyumweru cyangwa ibyo si byo. Ngende kuvuga igisobanuro cya eglise ubundi ni itsinda rikomeye cyane ryatoranijwe ry'abantu bamurikiwe, illuminated, bamurikiwe n'umucyo, ba bandi bashobora gutuma igihugu, isi ifata icyerekezo runaka kuko ari bo batware cyangwa ariyo nteko iyobora ibintu uko bikwiye kugenda. Ubundi icyo nicyo cyakabaye igisobanuro cya eglise. Narivuze ni birazwi muri rusange, abari hano benshi babizi, barabizi ko ni abantu batoranijwe, bamurikiwe, baviriwe n'umucyo, iyo ikitwa eglise. Ariko nongeyeho icyo kugira ngo abantu batagira ngo noneho n'itsinda rikwiye kuba rihunga, rifite intege nke, rinaniwe, mbese rireba uburyo. Ntabwo ari itsinda riciriritse, ndi gushaka kumvikanisha ko ari itsinda ryatoranijwe ryuzuye umucyo, rikwiye kuba riyobora mu bice byose aho riherereye. Nicyo gituma amaloko buri wese aho aherereye ubundi akwiye kuba yibuka neza uwo ari we n'icyo ari cyo, kandi ko ibyemezo byafatwa biciye muri we n'itsinda rinini rigari ry'abo bizera bamurikiwe. Kumurikirwa ni ikintu gikomeye, bashobora gutuma icyerekezo cy'icyo gice, igihugu, umugabane, isi imera ukuntu cyangwa ifata icyerekezo runaka. So icyo nicyo bita eglise, ari nabyo ecclesia ariho biva mu Kigiriki. Ariko mu Cyongereza ijambo ryakoreshejwe church bikomoka ku bintu byitwa circus. Church biva kuri circus. Circus rero bikaba nyuma y'igihe runaka ibintu bya eglise byaje guhinduka, abantu batacyumva icyo bisobanuye, abantu batacyumva ikiri tsinda rikora. Ubundi ni nk'inteko yindi bidasanzwe ifatira ibyemezo ibintu, ubuzima, ibihe, ibikorwa, ibigaragara, ibitagaragara. Iyo ni inteko idasanzwe idomina mu isi y'umwuka no mu isi igaragara. So iyo nteko rero niyo eglise. Ariko noneho church iryo jambo ryaje kuza ubwo ni kuvuga mu rurimi rw'icyongereza rikomoka kuri icyo kintu cyitwa circus, bivuga hantu bakorera
imyidagaduro, imyiyerekano, biyerekana nyine ibyo bintu ngira ngo murabizi ahantu haba ibintu by'amasakasi. Natanze urugero baterure imiriro, baca mu byuma, bagendera ku migozi, ibyo bintu murabizi by'amasakasi. Kuko nyuma y'igihe kinini Eglise uko imyaka yagiye icaho bagiye batakaza umwimerere wabo bakwiye kuba bari bo, maze baranje bahinduka nk'ibyo bisakaza. Abantu banabirebaga babonaga ari sakasi, ari ibintu bya entertainment, ari entertainment gusa, ari byo birimo. So niyo mpamvu navuze ngo uzajya usanga benshi basa naho koko bimeze nka entertainment, bimeze nk'ibintu by'imyidagaduro bitakiri bya bintu by'ubuzima budasanzwe buhoraho, aho iba inteko idasanzwe ifata ibyemezo bikwiriye by'ubuzima, iha icyerekezo umudugudu n'imijyi batuyemo, itwara iganza kuko yuzuye bwa buzima bw'Imana. Urumva iki gitekerezo cyaratakaye, hagumaho igitekerezo kiri aho cyo hejuru. Noneho niyo mpamvu navuga ngo ugasanga n'usimbuka, n'uhimbaza, n'ubyina, ariko ntabyiniye ko nibura zikafite ubwo bugingo buhoraho, kikaba igitsikamutima n'imbaraga zikomeye azi, amenya kandi agenderaho. So ni icyo ngicyo ndumva ngerageje kugisobanura. So Eglise ni inteko y'abana b'imfura banditswe mu ijuru. Ibi byanditswe tubibona mu Baheburayo igice cya 12, ushobora kubibona guhera ku mirongo 18 avuga uburyo Mose yatinyaga agahinda umushyitsi, akavuga ngo ariko twebwe twegereye noneho inteko y'abana b'imfura banditswe mu ijuru. So that church, Eglise nabo ngabo ni icyo ngicyo. Ndatekereza ko gisobanutse. Hanyuma ubwo ndajya ku cyanyuma, ari nacyo dusorezaho. Icyanyuma ni iki? Ni gute umuntu anyuramo muri iryo rembo? Ese ko dusanzwe tuzi amarembo asanzwe, noneho ayo marembo bisaba kuko mbangaza ubwenge. Babajije ikibazo rwose. Amarembo ayandi ubundi urakomanga, urumva, cyangwa se bakagufungurira. Bigenda gute? Ibi byo bigenda gute? Umuntu abyifata amate kugira ngo abe nasire ko iryo rembo ryinjiyemo cyangwa riciyemo. Well, icyo ni ikibazo cyiza cyane. Nanone nacyo ndagisobanura kuri dimensiyo isanzwe, kuko buriya hari inzego. So ubu rero ko turi mu by'ibanze, nanjye ndabigira ku rwego rw'ibanze. Tubigira ibintu by'ibanze, reka mvuge mu buryo bworoheye umuntu wese kuba yabyumva. Birashoboka rero ko umuntu yinjiramo muri iryo rembo, kandi twese duhamagarirwa kwinjira muri iryo rembo. Iryo rembo ni Kristo Yesu nk'uko yavuze, ndetse kubyinjiramo ntabwo ari ibintu bigoranye. Ubwo ni kuvuga kuryinjiramo ni uko ubundi nakakubwiye ngo winjijwemo, washyizwemo, nta nubwo ari ibintu wakwiha, nta nubwo ari ibintu wakwikorera. Ariko nk'uko ndi kubivuga, mu minsi, uko iminsi izagenda iza imbere, uzarushaho gusobanukirwa neza uburyo twinjijwemo, uburyo twinjiyemo. Ni ibintu ntarakoraho cyangwa ntaravuga muri ibi by'ibanze. Ariko ubundi iyo umaze kumenya ayo makuru meza, iyo umaze kumenya yuko hari irembo, ukaba ushaka kurushaho kuba sure, ushaka kwemeranya, kwihuza. Hari igihe Bibiliya ibyita kwizera, ubundi kubyimenyaho cyangwa se kuba umwe nabyo. Hari uburyo umuntu aragufasha, umuntu ashobora kugufasha kuko uko kuri gusanzwe guhari. Nta muntu wizera, ntabwo ari abantu, ntabwo ari ibintu. N'uwo Kristo Yesu ubyatuza umutima, ubyuzeza umutima wawe, ubyizeza umutima wawe ko ariko kuri. Iyo uri gusoma urugero, reka amasome aba ariho soreza kuri uyu murongo. Abaroma, igitabo cy'Abaroma, igice cya 8, igice cya 9,
igitabo cy'abaroma mu gitabo cy'abaroma igice ni icya 10 umurongo ni uwa 8 nahera ku murongo wa 8 kugira ngo ugire igitekerezo, ahubwo kuvuga kuti ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, iryo jambo ryo kwizera iryo tubabwira. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Noneho ngo kuko umutima ari umuntu yizeza akaba arwo gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. No ushobora gukomeza hepfo ku murongo wa 17 bakavuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva ukasomwa n'ijambo rya Kristo. So muri makeya, iyo umaze kumva biciye mu butumwa bwiza, umutima wawe urabyizera, kuko byonyine no kubaza icyo kibazo no kuba wizeye no kumva urabyumva uti wow, so niba Yesu ari irembo none bigende gute, bigenze ne ncehe bigende gute. Ubundi ni ikikwereka ko deja ibyo ni ibimenyetso cyangwa ni imvugo zerekana ko wizeye mu mutima wawe ko well uyu ni we rembo koko. So aratubwira rero ko habanza kwizeza umutima tumaze gusobanukirwa neza ibyadukorewe cyangwa icyo Yesu atubereye cyo. So ubwo atubereye irembo rero nta kindi dusabwa gukora no kwizeza umutima wacu ko ari irembo. You see, muzi mu bintu bitangaje mu butumwa bwiza muzagenda muhishurwa munavumbura, uzasanga ko atari ibintu bishya cyane ko Yesu atazapfa ahubwo yapfuye. So muzamusanga kuko ari ibintu byabaye, urabimenya gusa, kuko kubimenya ntabwo ari ikintu gisanzwe, icyo kintu cyitwa kubimenya. Reka mbabarire nongere usome uyu murongo umwe, kubera ko nabonye ko uremporta aba Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana noneho ndasoma igice cya 5, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo ndasoma wa 10 na urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 5. Alright, umurongo wa 13 wihite wumva icyo Yohana bitubwiraho nanone. Uyu ni the same John, ni Yohana. Aravuga ngo ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwami Imana, kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho. Very interesting. Aratubwiye ngo ndabandikiye mwebwe abizeye izina. Urabizi Yohana niwe watubwira ngo icyo akora bamwemeye bose bakizera izina ry'abashobozi bwo kuba abana b'Imana. Saraze ndabandikiye noneho mwebwe abamaze kwizera. So iby'ubu bugingo buhoraho ntabwo ari ibintu byihishe. Aravuga ngo iyo mwizeye, mwebwe mwizeye umwana w'Imana, mwe mwizeye Yesu Kristo. So ndakubaza, ese waramwizeye? For instance, urugero ndi gukoresha amagambo yo ku rwego rwo hasi atuma ushobora kubyumva. Ese waramwizeye uyu mukiza Yesu? Iyo wamwizeye dore icyo akubwira. Arakubwira ntabwo ushaka kumwizera ngo nurangiza uvuge ngo noneho reka dusengere ubugingo buhoraho. Nushaka kumwizera ngo nurangiza uvuge ati noneho iki kintu cy'ubugingo buhoraho cyo ndakibona nubwo maze kumwizera. Uyu Yohana amaze yandikira ababizera, murebe n'abo yandikira ari kubavuga ngo ibyo ndabibabwiye mwebwe abizeye izina ry'umwami Imana, kugira ngo mumenye yuko mukoze iki, mufite ubugingo buhoraho. That you may know, mumenye ko. Si cyo gihe ntabwo ari igihe cyo kubisaba no kubyinginga no mumenye yuko, get to know it, bimenye ko ufite ubugingo buhoraho. Urumva iyo umaze kumenya ko ufite ubugingo buhoraho, ubibwiwe ngo uwizeye umwana w'Imana, wizeye Kristo Yesu, uba ufite ubugingo buhoraho. Ubwo uzi icyo wikorera, urabyibwira uti koko mfite ubugingo buhoraho, mfite ubugingo. Kuko aravuze ngo menya yuko ufite ubugingo buhoraho kubera ko wizeye izina ry'umwana w'Imana. Niba mwibuka
nari nasomye nanone muri Yohana cya gice cya 20:30 hatubwiraga ngo yakoze, hari n'ibindi byinshi yakoze by'ibitangaza ariko bitanditswe muri iki gitabo, ngo ariko ibi yabikoreye kugira ngo muri we twizere ko ari umwana w'Imana kandi muri we duhabwa ubugingo buhoraho. So kumwizera biduhesha ubugingo buhoraho. So ubugingo buhoraho ntabwo butandukanijwe nawe, ahubwo uwizeye uwo mwana abona ubugingo buhoraho. In fact tunabwirwa ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo. So bikwereka ikirere, bikwereka ngo uburyo bwonyine bwo kubona iryo rembo is to believe in Jesus. Ni ukwizera aya makuru, ni ukwizera ibingibi yakoze, avuga ko akora, avuga ko ari irembo, kabyemera, avuga yuko afite ubugingo, ari we bugingo buhoraho cyangwa yazanye ubugingo buhoraho, kabyizera. So nk'ubu rero icyo nsobanuye ko ni wizera Kristo Yesu, yuri umwizera wizera Kristo Yesu, mpamya ko benshi hano muri abizera ibyo bivuga ngo ufite ubugingo buhoraho. Noneho ngo igikurikiraho ni iki? Ni ukukangukira kumenya ko ubufite. Iki rero ni kimwe mu byo nigisha uyu munsi. Igihe winjiye mu irembo bivuze ko wizera Yesu, niwe duheraho, niwe banze ryo kwizerwa, n'uyu Kristo Yesu. Iyo umwizeye, iyo wizeye ibyo yakoze, iyo wizeye ibyo avuga, iyo wizeye imbabazi, iyo wizeye ibyo tuzakomeza gusobanura byose, ngo ari kuvuga ngo ku by'ubugingo buhoraho menya ko ufite ubugingo buhoraho. Buriya ukumenya ko ufite ubugingo buhoraho nzabisobanura no mu bindi bihe, mbereke ngo n'ibindi ugenda ubimenya ko bifite. Umenya ko ufite imbaraga ze, ntabwo usaba ngo zize ziyongeranye, umenya ko uzifite, umenya ko ufite ubwenge bwe, umenya ko ufite gukiranuka, umenya ko ufite kwera. Ibyo bintu tuzagenda tubikoraho, ariko icya mbere ni ukuba umwizeye, ni ukuba uzi ko ari muri wowe nawe ukaba muri we. Na icyo ngiye gusorezaho ariho nijiza buri muntu wese mu rwego rwo gufasha, haba ari ubizi cyangwa utabizi, dushobora kubikora nta kibazo. Nshobora kugufasha kukuyobora muri aka kanya, kugufasha kugira ngo ube sure. Ngewe sinjye mukiza wawe, Kristo ni umukiza wawe, ame facilitator. Icyo nkora ndagufasha kugira ngo ube sure, ubimenye neza ko ufite ubugingo buhoraho. So niba warizeye Yesu ubundi ufite ubugingo buhoraho, icyo rwose nta gushidikanya, ahubwo ushobora gushidikanya ko ubufite nyamara ubufite. Ushobora kubishidikanyaho, ushobora kubihakana, ushobora kutabimenya neza ariko ubifite. So aravuze ngo ndabandikiye mwebwe abizeye mumenye ko mufite ubugingo buhoraho. So ni ibintu ukangukira kumenya. Iri jambo kumenya ntabwo ari ukumenya bwo mu bwonko. Uku ni ukumenya kwa union, ni ukumenya ko kwiyunga, ni ubumenyi bwaho ushobora kuvuga ngo nzi izina ryanjye. Nga kwa kundi uvuga ngo izi izina ryanjye, ntabwo izina ryawe urizi mu mutwe, wabaye umwe naryo ku buryo barivuze no muri benshi urahindukira. Hari ukuntu urihinduka umwe nawe izina ryawe. So iki nicyo ndi kuvuga rero, ni uburyo umenya bwa experience, ni uburyo umenya ariko bya bindi by'ubusabane. Aha rero ndagira ngo mbafashe dufatanye twese twinjiraneyo kandi turimo dusoza. Nshobora kubafasha twese. Nawe ndashaka kuko sindi sure ko muri kuvuga murashyiraho audio zanyu, hanyuma mugendimo senga, dusengane. Yes, buri muntu wese yadufasha akanmutinga. Yego, umwanya mutinge, noneho ngenda akora isengesho turimo dusenga. Ni mu rwego rwo kukuyobora no kugufasha. Ni kimwe mu byo tugomba gukora kugira ngo uhereye umunsi uba ubizi neza ufite ubugingo buhoraho. Ari byo tugiye kwatura. Confession ni ingenzi, ntabwo iteka ryose gukonfesa ari byo, si byo bibanza. Wibuke habanza kwizeza umutima, hagakurikiraho kuvuga. So igihe utaranabyumva sinabyiza kubivuga ntacyo bivuze, ariko bigira icyo bivuze. Nawe urabyumva muri make uba ubyibwira. Uba ushaka ngo ubyibwire, ubisobanure, ubibwira wowe uvuga uti wowe ni dani, we dani, umva, menya ko ufite ubugingo buhoraho. So iki kintu kukibwira ntugire ngo ni ikintu cyoroshye cyangwa ni ikintu gisanzwe. Kubyibwira ni ibintu bikomeye. Uzajye wiyongorera ibintu, uzatangara. Ibintu iyo ubyibwiye ukabyumva hari icyo bigukoraho.
so nicyo nshaka gufasha uri wese hano mu rwego rwo kugira ngo tuduse n'abagana ku musozo neza, kwizeza imitima yacu ko Yesu ari umwana w'Imana. Benshi turamwizera, turamwumva byinshi, so ndagira ngo ufashe muri iryo sengesho, ariko kandi turushaho guhamya no kwatura ko dufite ubugingo buhoraho, nk'uko atubwiye ngo ndagira ngo mumenye ko mufite ubugingo buhoraho, ndagira ngo mumenye ko mufite ubugingo buhoraho. Nawe ndasenga ngufasha kugira ngo nawe tugendane. Ubu impamvu ushaka kugufasha ko tugendana nuko nzi ko nabisobanuye, hanyuma ubwo usobanukiwe, umutima wawe ukaba usobanukiwe, ushobora kuguteza indi ntambwe imwe. Ni byiza cyane kubyibwira, ni byiza cyane kubyatura. Hari igihe umuntu avuga ngo ntacyo bimaze, ariko bifite icyo bimaze. Kuki iyo bataguhamagaye izina ryawe kuki utitaba? Kuki baguhamagara ukabona kwitaba? Hari ikintu kidasanzwe mu kwibwira ibintu cyangwa kumva ibintu bivuga, mu matwi yawe no mu mutima wawe. Hari uburyo ukoze ku buryo amagambo akugiraho imbaraga, hari uburyo uremwe ku buryo ibyo wibwira kenshi biguhindukira ukuri. Ubu nubwo tugiye kubikora gutya, ndagira ngo mwereke uko uzajya ubikora. Ushobora gukomeza kujya ubikora ukajya ubyibwira, we gutegereza ngo hashire umwaka ngo uvuge ngo hashize umwaka umwe aribwo wibutse ko ufite ubugingo. Byibutse buri munsi. Niyo mpamvu ndavuze ngo ni ibyo guserebura, ni ibyo gushimira, si ibyo kujugunya mu kabati ngo uvuge ngo ngewe hashize umwaka, ariko si uyu munsi wa none uri kwenjoyinga ubwo buzima, urabyibutsa ko ubufite, uri kuryoherwa, uri kuzamuka muri bwo, uri gukura mu kubumenya, buri kugufasha, buri kugukorera, buri guhinduka buzima koko muri wowe, buri kukuganza. So iki ni ikintu rero gitangaje. Ndagira ngo mbumvishe ko ari icy'ingenzi kwibwira ibyo ufite, kwibwira ibyo wahawe, kwiyaturaho ibyo ufite, kubyibwira. Nzagira time yihariye wenda ibi bintu uzabigarukaho, muzumva uburyo bigira umumaro ukomeye cyane. Uzicarira ujye wibwira uburyo uri umuswa upfuye umeze nabi, iminsi yose uyibwire, uzareba ikiba ku bwonko bwawe, uzareba ikiba ku mubiri wawe. N'ibyo byose twavuze haruguru, umuntu avuga ngo nta myaka ijana, nta myaka ijana, abantu bazatungwa. Abantu kandi abo nibo batuma ibintu biba bigufi. Kera abantu babagaho imyaka 800, izindi 900 na wagiraga imyaka 200 batuye umwana muto ye, ntabwo wazaga mu nteko y'abagabo. Imyaka 200, imyaka 500 bati uyu musore atangiye kuzamuka. Ariko reba bubu asaza ku myaka ingahe ngo yarashaje. Ibi bintu twishyiramo, ibi bintu kandi bitwica kubi. Muri bazima murajyahe, muriho murajya he? So ndagira ngo rero iki kintu twe kujya ibyo bintu mwe kujya mubyibwira rwose ntacyo bimaze, nibikungura, nibikuzambura, nibikubaka, uretse kukwicira ubuzima bwawe. So ndagira ngo rero mbayobore, dusengane twese, tuvugane aya magambo mu mwuka umwe duhuje. Kubera iki? Kuko bigira imbaraga iyo ubyibwiye. Hari bimwe abantu bakubwira yego bakabikubwira, n'undi yabiko, ariko ibyo wibwiye bikugiraho imbaraga cyane. Ibyo wibwiye ukemera mu mutima bikugiraho imbaraga zikomeye cyane. So dufatanyije rero hano twese, ndagira ngo dusengane muri ubu buryo. Data wa twese, agushimiye cyane, ushimiye urukundo rwawe, ushimiye ko wadukunze cyane, wohereje umwana wawe Yesu Kristo kugira ngo aduhe ubugingo buhoraho. Uyu munsi wa none ndizera nashidikanya ko mfite ubugingo buhoraho, ko nkwizeye mfite ubugingo buhoraho, mfite ubugingo buhoraho.
izina rya Yesu. amen. Amen. Now reka mbasengere muri rusange, nagira ngo icyo rwose ugifata ubu bugingo buhoraho, bukore mu mubiri wawe, bukore mu bitekerezo byawe. Hari byinshi nabivugaho kuri ubu bugingo buhoraho, benshi ntibarabimenya, ariko buhindura umuntu, bwafekita imikorere ye. Ni ubuzima bugenda bukwambara buhoro buhoro, bugenda bukurya buhoro buhoro, bukumira buhoro, uko ugenda ukangukira kumenya. So bubaho n'ubw'ukuri ni buzima. So kandi bwo buzana itandukanirizo mu mibereho yawe, burakuzamura, buraguproteja, butuma ibitero, ibiataka, ibintu byinshi bitandukanye bihinduka ibiciriritse, kuko ubwoko bw'ubuzima ufite budasanzwe. Iki rero ni ikintu gikomeye kukimenyaho ndetse no kukibwira. So ndakangusengera aho uri mu izina rya Yesu, ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo, ngo ubuntu bw'umwami Yesu burusheho kugutwikira, bwuzure ubuzima bwawe, bwaguke, bugukoreremo mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusengeye cyane ngo urarindwa imbere n'inyuma, urarindwa mu majya no mu maza, ntacyo uzaba. Ubuntu bw'Imana buzagwira cyane kuri wowe, imbabazi ze zizagwira cyane kuri wowe, urukundo ruzarushaho gusobanuka mu buzima bwawe. Ndatura kandi mpamya kuri umwana w'Imana, ubuzima bwe bugukorera, ubuzima bwe bugukoreremo, bugutandukanye n'ikibi cyose, bugutandukanye n'ikintu cyose kitari icy'ubumana. Ukuri k'Umwana bari ko kuganza mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ubu buzima ni bufungure ubwonko bwawe usobanukirwe kurushaho, ubu buzima ni bufungure ingingo zawe zakira ubwo buzima. Ahari urupfu haza ubuzima, ahari uburwayi huzuye ubu buzima, ahuzuye umunaniro huzuye ubu buzima. Ingingo zawe zibe nzima, umwuka wawe abe muzima, ubugingo bwawe bube buzima, ube wuzuye rwose mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamya nashidikanya ku munsi iki kibi gikorwaho, kandi kizarushaho kwiyongeranya umunsi ku wundi, kuko ari ubuzima budashira, ni ubuzima buhoraho, ubuzima butagira umupaka. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Glory, glory, glory. Muri umugisha cyane bakundwa, umugisha cyane, kandi ubutumwa bwiza niyo mbaraga y'Imana. Hari ikiba kibaye ku buzima bwacu, ubwiza burahita buriyongeranya iyo turi kumva ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha cyane. Ntabwo umuyobozi wacu wadusezerera, ubundi muri umugisha. Murakoze. Pasiteri, murakoze cyane ku mwanya muba mwaduhaye no ku buzima muba mukomeza gusendereza mu mitima yacu. N'abateranye bose turabashimiye. Twateranye uhereye kuri Life Changers, Alphonsine, Anto, Kaba, Margaret, Remy, Yureya, Ange, Baraka, David, iPhone, Jackson, G, Turangirwa, King Dan, Lilian, Mimi, Mupenzi na Mupenzi wundi, Nshize, Peace, Uwizeye Emerance, Rita, mwese muri umugisha. Turabashimiye cyane kuba mwatanze umwanya wanyu, kandi n'iby'igiciro kinini cyane. Ubwo indi gahunda ihari ni ku cyumweru saa 10. Saa 10 rwose, bibaye byiza wajya uba uri hafi wamaze kwitegura mu mwanya wawe, utuje, udafite ibindi bikurangaza, kugira ngo iri jambo riba ryiza cyane iyo uryumvishe utuje, nta bindi bintu bindi bikurangaza. Mwakoze cyane, mwese turabashimiye. Muri umugisha, mugire ijoro ryiza. Murakoze. Bye bye. Bye bye.